Kuva mu kibatsi kukarama ntikwakiranwa ngo bihame ntigupfukiranwa ngo bihere umwanya wa kuhora uri imbere niba ushaka guhinyuza iminsi izahita ibisindi ingoma zisimbuzwa incya akahishwe kagerweho n'urumuri Kuri, ku manywa cyangwa nijoro Kunukuri, uvuga ukuri Mu byiza ndetse no mu makuba Kunukuri, uvuga ukuri Maze iteka uzahora uri imbere Kunukuri, uvuga ukuri Kuri wavuze ni kuhakishwa Nyirurugwage nizo babyina Ruyaga igatega umurenzaho Agatwarira iyo bigoramiye Nyamari utemera umugayo Ugira ijambo rikaba rimwe N'umuhengeri waza ukabinambaho Ntacyo bitwara umutumirano Uvuga ukuri ku manywa cyangwa nijoro Kunukuri, uvuga ukuri Mu byiza ndetse no mu makuba Kunukuri, uvuga ukuri Na za ambasade zabaga mu gihugu ugasanga imiryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ku rwego mpuzamahanga ishyigikiye itangazamakuru n'abanyamakuru noneho byarasakuzaga cyane ku buryo muri kiriya gihe na icyo nabonye nuko ubutegetsi bwa Habyarimana bwashakaga kugabanya induru ijyanye n'itotezwa ry'abanyamakuru nicyo gihe nabonye bityo rero bigatuma hari ibintu byakorwaga noneho bakaba batanga n'ibihano nk'ibyo ngibyo kugira ngo berekane ko ubutabera bwubahirijwe ariko mu by'ukuri icyari kigamije gukora kugira ngo abanyamakuru bagire ubwoba bareke gukorana ubwisanzure bari bafite kuko byarumvikanaga nko ministre Nkanzirorera n'ukuntu yarakomeye muri kiriya gihugu kiriya gihe kuba ashyiditse n'umuntu wandika akantu k'akanyamakuru aho ngaho umuntu uri aho ngaho nta kintu kimurengera ntaki cyari ikibazo gikomeye cyane ku buryo nari nk'ifiseye ku buryo rero kuba barashobora kuba ngo azacibwe ifaranga rimwe ry'ikimenyetso nyine cy'uko yatejeje agaciro ministre Nzirorera ntabwo nge mpamya ko ari uko yenda bashaka kudohorera abanyamakuru kugira ngo boroshye kuko hari abanyamakuru rwose bakoreraga ibintu bibi cyane nk'ibyo gukubita abantu bakananirwa no kugenda bakamara iminsi hari undi mugenzi wanjye ari umunyamakuru witwa Gabone Fazi nta wiruje intege wandikaga ikinyamakuru Umurangi abasimbika ngo bigeze kumukubita ibirenge birabyimbagatana yamaze nk'ukwezi atarabasha kugenda urumva rero ko umuntu bamugire gutyo n'ibindi bibi badukoreraga byabaga ibyo barabikoraga bakanga ko bashyira abantu mu buroko noneho bigasakuza amahoro agahoraza Habyarimana agakomeza kubibazwa ariko kudukubita baradukubitaga bakumva ko bizatuma ducika intege tukareka gukora none Sixbere rero ubwo ngubwo nyine turacyari mu mwuga w'itangaza benshi bahiciye abantu benshi cyane ngo na Kagame yarasiye mu ruhame aho ngaho ibyumba ushobora ko hari abantu bavuga bati Sixbere ibyumba nawe yafatanyije ubwo nabicanye abo bantu babasubiza iki abantu bavuga bati Sixbere yanga gutanga amakuru yanga gutanga ubuhamya kandi azi abantu bashore bakajya kwica hari ibyumba we yaratumbirije kugira ngo azajye kwicare hariya mu ntebe yo mu rugwiriro n'ahandi hose nta bintu wabonye bidasanzwe FPR Inkotanyi yakoreye ibyumba igihe wari uriyo ibyumba nabonye ko Inkotanyi zisha abantu narabibonye bifite ubuhamya bwinshi cyane ndetse nanavugishije ukuri nanjye ubwanjye bari bagiye kunyica najyanywe hamwe n'abandi bantu njyanwa aho bikintu ahantu hakuze yafasuye amazundi baza uyu mushinga witwaga niba ari Derivamu ntabwo nibuka neza izina ry'uwo mushinga wakoreraga aho ngaho mu mujyi wa Byumba
nanjye najyanywe kandi ngiye kwicwa ahantu rwose hari abantu b'abasore bakoraga ku kazi bumva radio RTLM ibashyushye ubwonko abantu nahasanze nabo bari baboshye rwose buryo bakubitwa gudufuni bakicwa ibyo rero kuba narabibonye byumva narabibonye koko nanahageze ndetse hashize iminsi mikeya abantu barasiye muri stade y'ibyumba abantu barasiye muri stade y'ibyumba ku buryo n'ubuhamya twabonaga bw'abaturage bari batuye aho ngaho nyine bake cyane barokotse muri abo baturage baravuga bati abantu barashize bati natwe hano ntituzi niba tutazicirwa aha ngaha icyo kintu cyari gihari byumva kuba rero bavuga ngo ntabwo ntanga amakuru mu by'ukuri ibyo nabonye icyo gihe hari aho nagiye ngira amahirwe yo kubivugaho kandi no kuba nabitangaho ubuhamya nabutanga rwose ubuhamya bunonosoye ntabwo ari ikintu nahishe kuko ni ibintu nabonye kuba rero narabibonye ko inkotanyi zishe abantu icyo gihe hanyuma nkakorana nazo ahubwo ni nabyo abantu bajyaga bavuga bati ni gute mwabonye ko inkotanyi Ntegura kino kiganiro nyine mbere abumvisha ikiganiro cya mbere harimo umwe wambwiye ati urateganya kuzakora ikiganiro cya kabiri ariko nuba bishoboka ugeze ku bya politike uzambarize Sixberry musanga mfura zaduhe ubuhamya ati nge nari ibyumba uzamumbarize umuntu bita Mbabaje nde azi uko yishwe ashobora kuzafasha abantu b'umuryango wa Mbabaje nde ko mbizi neza yuko aho bagiye kumutsinda bamanukanye kandi na Sixberry umuntu gira uko umuhumuriza niba hari ikintu uzi uzatanga ubuhamya kuri uwo Mbabaje nde hanyuma noneho twigire ku bya politike umaje kwinjira na FPR inkotanyi na tatuka yuko rwose ikibazo cy'icwa rya Mbabaje nde nkizi kubera ko bwa mbere Mbabaje nde bamutwara baradutwaranye baradutwaranye batujyana nyine aho hantu mvuga bashaka kutwicira turagenda tujyayo noneho mpageze ubwo nyine inkuru yahise ikwira bati musanga mfura baramujyanye hahita haza icyo gihe nyine hari hayoborwa Denis Karera igihe yari kapitene ndibaza niwe wayoboraga aho ngaho ibyumba aho twari turi Denis Karera noneho muri DMA nyine mu mutwe wo kwica abantu harimo n'ibikorwa ba Mbayire Alphonse icyo gihe bamaze nyine bivuzwe yuko banjyanye bahise harabahise baza bavuga bati mugende mu mugarure ndagaruka icyo twakoze icyo nakoze naraje mvugana n'abandi bantu bari bahari navuga ko ni abantu b'abanyapolitiki n'ubundi kuko nyuma yaho banakomeje politiki bagira n'imirimo ikomeye muri leta ikibazo cya Mbabaje nde nta nubwo ari we wenyine n'abandi bose bari barafashwe kuko abantu bari barize b'abahutu bamwe na bamwe barabatakaga icyo kibazo twarakivuze turakivuga dusaba abari bashinzwe aho ngaho ibyumva harimo Denis Karera nari izinde nawe yarahari tubasaba yuko badushakira ubuyobozi bwa FPR inkotanyi tukaganira ku bibazo byari bihari cyane cyane ko tutari tunazi icyo nandavuga nuko natwe twari tunafite n'ubwo tutanazi uko kuntu bagenda abantu bari bikangi icyo kintu takizi ku buryo rero nta waruzi ubu bwicanyi buza aho buzagarukira nta waruhari bivuze yuko abantu bavuga yuko uwo muntu yarambwiye ati Sixberry ashobora kuba ari mu batanze mubatanze uwo Mbabaje nde ati kandi ni umuntu bari baziranye ubugize bivuge yuko rero wowe ayo maraso ntagwa kubarwa uwo bivuga gutyo yaba yibeshye agize icyo avuga ko musanga mfura yaba yarabigizemo uruhare kubera ko ntabwo nari kubigiramo uruhare ngo njyanwe hamwe nawe tugende tuboshye ntabwo mwagiye muboshye ariko wowe uragaruka naragarutse ariko nagarutse kubera amahirwe nagize y'abantu yenda bashobora kuba bara kuko ndibuka ko icyo gihe banatujyanye tunyura ahantu hari icyicaro gikuru aho ibyumba nyine cy'ubuyobozi bwa FPR inkotanyi ahantu hari ubuyobozi bw'ingabo aho ngaho nanone hari mbese unyuze mu gakombo ugana hirya
hari abantu bari banzi kandi bari bazi ko nicyo cyagukijije ikibazo cyanjye gishobora no gusakuza cyane ku buryo rero abari bantanze icyo gihe abari bantanze ntabwo bashaka kungaruka hanyuma rero kuba icyo gihe cyo navuga nuko abantu batoratorwaga buri munsi ntabwo amazite kuzahora uri imbere ukuri uvuga ukuri Kumanywa cyangwa nijoro kundi ukuri uvuga ukuri mu byiza ndetse no mu makuba kundi ukuri uvuga ukuri mazite kuzahora uri imbere kundi ukuri uvuga ukuri kundi ukuri uvuga ukuri kundi ukuri uvuga ukuri kundi ukuri uvuga ukuri ukundi ukuri uvuga ukuri kundi ukuri uvuga ukuri ku manywa cyangwa nijoro kundi ukuri uvuga ukuri mu byiza ndetse no Twongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi muri iki kiganiro cyacu ukuri kukuri kuri kukuri rero twongeye kugaruka ku mateka y'itangazamakuru mu Rwanda imikoki itangazamakuru ryanyuzemo icuraburindi ryanyuzemo urumuri ryagiye ribona ese urwo rumuri ruracyaka haragashashi twabigenza gute kugira ngo niba gahari ke kuzima Ni muri urwo rwego rero ngiye gucumbukura ikiganiro nari naratangiye na Sixbert Musangamfura tuvuga ku kinyamakuru Isibo. Isibo twabonye gusibana abantu bakinagize inka bashora inka uhageze mbere akaba yashora ize amashyo ye ariko atavunda hanyuma noneho n'abandi nabo bagakurikiraho ariko bose bashora ku iriba rimwe banadahiye bafukuye iriba reka noneho iryo riba rero ni demokarasi nyine n'ubwisanzwe mu bitekerezo reka nongere mpakanya Sixbert dusangire experience no kuvuga ibyo yabayemo urugendo yanyuzemo rw'itangazamakuru noneho tujye kuri cya gice cya kabiri nabateguriye cya politique ntago ndi mu mukingira ikibaba nkuko benshi muri mwebwe mu bakunzi b'ikiganiro cyacu mwavuze ngo wari wavuze kuzamukingira ikibaba n'ubundi ngo nta gishyashya ngo wamukingiye ikibaba noneho ntago mukingiye ikibaba reka mbanze nkusuhuze Sixbert rero ndagushuhuje kandi n'abakunzi bacu baragushuhuje ntago ndi ugukingira ikibaba nabo ntibagukingira ikibaba urakoze cyane bwana Semana ndagushimiye ko twongeye gukora kino kiganiro kandi urakoze kunteguza ko utankingira ikibaba uretse ko uko byagenda kose nzi ko uri umunyamakuru nyine ushyira mu gaciro bityo iyo uharanira ukuri ku buryo rero gukinga ikibaba ntabwo ariko nabyita ni ukuri nyine kukuri urakoze rero Sixbert Musangamfura reka mpereye ku nyito nyine y'ikiganiro cyane cyane ikinyamakuru Isibo hari abanyandikiye hari n'abantelefonye ku giti cyabo barambwira bati uzamubaze Sixbert ko yarari mu ikinamico ari umuntu uzwi cyane mu gihugu mu Rwanda kandi ukurikirana na Radio Rwanda ati buriya ntago yaba yarirengagije Isibo yishakwe ati agomba kuba yizi kuko yaramenyekanye cyane kuri Radio Rwanda iyo
iyo groupe yakinaga nyine amakinamico inaririmba ati buriya Shakespeare koko yakwatura akavuga yuko atigeze amenya iyo groupe isibo yishakwe akaba yavuga yuko atariho yavomye iriya nyito y'ikinyamakuru cye yitwa isibo hanyuma noneho byagera muri politique akongeraho ishakwe wabasubiza iki wamusubiza iki uwo muntu icya mbere nasubiza nuko mu byukuri nge ntabwo mpita muri razina nyine nasobanuye uko byagenze ntabwo nari natekereje ibira by'isibo yishakwe ntabwo rwose nigeze mbitekereza gutyo ku nyuma yuko dukora kiriya kiganiro kuko nibutse ko hariho icyo nakwita itsinda ryitwaga isibo yishakwe ariko uko biri kose bitandukanye n'isibo hanyuma aho bavuga bati nishakwe nyine yabyise umutwe wa politiki abere umunyamabanga mukuru nabyo ntabwo ari byo kubera ko izina ishakwe nta nubwo ari nanjye narizanye yazanywe n'undi umwe muri bagenzi bacu avuga ati niba dushaka guhinda ibintu mu gihugu cyacu hakenewe akantu k'umurishyo w'ishakwe ka kantu k'umurishyo uhamagara izindi ngoma n'undi mugenzi wacu wabizanye ntabwo ari byo rwose ku buryo rero numva kuba yakumva ko ari byo byaturutseho ntabwo ari ukuri ntabwo nabyitirira kuko ntabwo ari byanjye hanyuma we aravuga rero ati uzasabe Radio Rwanda ikiganiro twagiranye dushinga groupe isibo yishakwe muri 86 batubajije impamvu twahisemo iryo zina wumvise ibisobanuro twatanze ku ijambo isibo muri competition yari iho icyo gihe muri secteur ya musique orchestre avuga ati 95% Shakespeare yabaye inspire n'izina ryacu ndetse ndiyumvisha ko 95% izina ishakwe yarikuye kuri inspiration y'izina ryacu kariya kagoma kabanziriza ibiganiro bya ishakwe Freedom Party yabo niko kagoma kabanzirizaga publicité twashyiraga kuri Radio Rwanda twamamaza konseri zacu ako kagoma koko yusuje amasi nyumusanga ariko kabanzizaga publicité iyo groupe isibo yishakwe icyo navuga rwose ni impurirane nziza cyane kubera yuko nkuko nari maze kubisobanura izina ishakwe ntabwo ari jyewe narizanye ntabwo ari jye narihisemo nyine kuryita umuryango wa politiki wacu ryazanywe n'undi umwe muri bagenzi banjye nanjye numva ari ryiza turyemera gutyo nta muntu ntabwo mpamya ko n'uwarizanye yatekerezaga kuri iyo sibo y'ishakwe ntabwo mbihamye ariko rero ndumva ari impurirane nziza cyane ko niba bigaragara ko kuko nasobanuye aho nakuye mbese icyatumye mfata iryo zina niba bihura n'igisobanuro nabo bari baratanze ni byiza nyine birumvikana ko iryo jambo ry'ikinyarwanda koko twese twarivomye nyine twararikoresheje kandi turikoresha mu buryo nyabwo ahubwo nkaba numva kuzuzanya aho kuba byagaragaramo ikindi kintu urumva aryo Shakespeare rero burya ubwonko bwacu bujya bugira amazinda hari ibintu burya ushobora gufata ukibwira yuko nta hantu ari ikintu gishyashya ufashe uzanye ariko wenda imyaka uyu ufite imyaka 3-5 abasokuruza bawe cyangwa se aho wagendaga mu baturanyi barabivugaga bikakwinjiramo dans le subconscient bikazagira igihe bisohoka ariko ntuzabyiyumvishe ko byaturutse aho ngaho bishoboke rero yuko ari wowe wafashe isibo koko igisobanuro gihuje nabo ngabo ari na ishakwe nyine mwafashe nako kagoma bishoboke yuko byabajemo mukabifata gutyo mudatekereza n'ibyo ngibyo ariko bikaba byari muri subconscient collective
cyangwa se individuel y'umuntu wa propose icyo kintu wabasabye icyo kintu icyo kintu nkeka yuko twagiha gaciro 6b jewe ku bwanje nta kibazo mbibonamo nta kibazo mbibonamo cyane cyane ko inyito mbese ibisobanuro bikubiye mu ijambo isibo cyangwa ibisobanuro bikubiye mu ijambo ishakwe niba tubihuje nabo bitwaga isibo y'ishakwe ni byiza cyane ndumva nyine ijambo ryarakoreshejwe uko bikwiye bifata naho kuba umuntu yaba iryo jambo yari yaratumvise kuko akaba yarivoma nta jyewe na mfata izina isibo ry'ikinyamakuru ntabwo ariko natekerezaga ariko nk'uko bivugaye hari igihe bigenda bikihisha bikaba bifite ahantu mu ngo n'ubwo bw'umuntu yenda nk'akazina nk'ako kagiye noneho yaba ariho ashakiye izina rikaba ariryo riza icyo kirashoboka ntabwo nagihakana icyo sinagihakana ariko rwose ku izina ishakwe ntabwo ari jyewe narizanye ahubwo barizanye numvise ari ryiza nanjye ndarishyigikira ariko ntabwo ari jyewe uburyo numva ibisobanuro mfite kuri ibyo ngibyo ari byo ubwo ngubwo rero uwo muntu watweheje ubwo butumwa rwose azabona ibi bisobanuro umubwiye yabyemera atabyemera ariko birashoboka yuko umuntu ashobora gutekereza icyo kintu kandi nta kintu kibi ariko icy'ingenzi nuko yaba yarahesha agaciro ahubwo noneho iryo jambo n'ukuntu ibitekerezo byabikubiyemo nkeka yuko azabyishimira eka noneho tujye noneho mu mizi y'ikiganiro cyacu isibo uko icyo kinyamakuru cyavutse uko cyabayeho ibibazo wahuye nabyo mwiyandikwa hari umwe mu bakurikiye ikiganiro cyacu wambwiye ati hari ibintu wenda 6B musangamfura yibagiwe ati ubwonko bw'umuntu koko hari igihe bunanirwa n'iki byose ati umunyamakuru yashakaga kuvuga bafatanyije mu ikubitiro nawe wajyaga wandikamo akavuga ko ari Isidore ati ni Ismaël Mbonigaba icyo gihe koko yitwaga Isidore bishoboke akavuga ati ari muri Canada ati nuwo nguwo ni babiri babimbwiye 6B musangafora ntago ari koko Isidore Mbonigaba ibyo uvuga ni ukuri umunyamakuru Isidore Mbonigaba yakoze mu kinyamakuru isibo koko ariko ntabwo ari mu banyamakuru twatangiranye ndumva Isidore Mbonigaba yaraje mu kinyamakuru isibo nko muri 93 ndibaza nko mu ntabwo ndibuka neza ariko ndakeka ko ari nko mu gice cya kabiri cy'umwaka wa 93 niko ntekereza Isidore Mbonigaba nyine kuko twarakoranye icyo gihe icyo ni ukuri ambabati ubushize ntibutse izina rye ariko nyuma naje kuryibuka numvaga nari kuza kurivuga n'ubundi kandi icyo gihe twakoranye neza hanyuma rero ubutumwa banditse ni benshi hari abadutelefoniye ku giti cyabo abatweheje ubutumwa kuri telefone zacu cyangwa se kuri email ariko hari n'abakoze reaction ukuvuga abagize icyo bandika bamaze kumva ikiganiro bashyira ubutumwa bwabo munsi y'ikiganiro hari nk'uwitwa Kami Runyinya yavuze ati icyakoze bamusanga mfura ndumva bari intwari gukomeza gukora nubwo babasupanyaga gusohora fotokopi n'urupapuro bomekaga mu kinyamakuru kigiye gusohoka byansekeje cyane byari birimo ubwenge budasanzwe aha urumva yuko nyine n'abantu b'iki gihe nyine urumva avuga ati birasekeje cyane nyine ati mwari mufite ubwenge budasanzwe noneho agakomeza akavuga ati mwakoze kuduha ikiganiro cyiza amateka ajyanye n'iby'itangazamakuru ni byiza cyane ko tuyamenya bityo amakosa yagiye akorwa tukizera ko atazongera azakosorwa ahazaza uwo ni Runyinya waduhaye ubwo butumwa hakaba noneho n'uwitwa Josephine Mukeshimana akagira ati murakoze kutugezaho amateka ya bimwe mu binyamakuru byabayeho mbere ya 94 hari abari mu ntara batagerwagaho n'ayo makuru bravo ni ukuvuga ngo mukure mujye imbere reka mbe mpini nka kuri aba ngaba
nk'uyu nguyu urumva yuko ndangirijeho nyine Josephine avuga ati nkatwe twiberaga mu ntara ntago ibinyamakuru twanabimenyaga urumva yuko ni cya kibazo twazamuye gushye tuvuga tuti ariko nubwo itangazamakuru ryakoze muri biriya bihe ndetse n'ubu ngubu tubitunga gatoki yuko ya presse regionale no kuvuga bya binyamakuru biri mu ntara bivuga ubuzima bwa buri munsi abantu bahura nabyo bameya iki byose urumva yuko biracyari ikibazo kandi abantu babishyizeho agatoki yuko byari bikenewe icyo nukuri kirakenewe koko ibinyamakuru byari ngombwa ko bikwirakwizwa hose ariko ntabwo byashobokaga kubera ubushobozi buke cyane abantu bari bafite kiriya gihe twaragerageje nk'uko nabivuze koko twagiye dushaka nibura ahantu hamwe muri buri prefegitura y'u Rwanda hano nkabwe nibura tugurishiriza isimbo kandi muri prefegitura zose twari twahabonye yenda ikibazo nuko hari abantu babicuruzaga nko mu duce tumwe na tumwe noneho bakabibambura bakabishwanyaguza cyangwa se bakababwira ko bazabasenyera twa kiyosike bacururizagamo ariko twagerageje rwose kugira nibura ahantu hamwe tugurishije ikinyamakuru muri buri perefegitura y'u Rwanda birumvikana dukeya kuko n'ubundi ibinyamakuru twakoraga dutangira ntabwo byari byinshi ndibuka mbere twatangiye twasohoye nk'ibinyamakuru nka 300 bwa mbere muri za nimero za mbere tugenda tuzamura tugera ku 200 ku buryo intambara yo muri 1994 yabaye ndavuga iriya ntambara yatangiye cyangwa yakurikiye iyicwa rya perezida Habyarimana Juvenal kiriya gihe ikinyamakuru cyacu cyari kimaze kugera gisohora nk'ibihumbi nka 5 niko ntekereza ugasanga rero abantu urebye abantu bari batuye mu mujyi wa Kigali ukareba n'ibyo binyamakuru twasohoraga mu by'ukuri byari bike cyane ukurikije abantu bari bahari ariko ikibazo gikomeye cyane twagize ni uko abanyarwanda niko nabibonaga kiriya ntabwo umuco wo gusoma ibinyamakuru wari utarakwira noneho twebwe twikorera ku giti cyacu nta bushobozi dufite tubeshwaho n'ibinyamakuru twakoraga nyine nibyo byatumaga dushobora gusubira mu icapiro kugira ngo twongere gusohora ibindi binyamakuru kugira ngo mbese dushobore no guhemba n'abakozi kujyana n'ibinyamakuru mu turere hirya no hino twoherezagayo duke cyane kuko baravuga tuti nibura ibya hano mu mujyi birihuta nibimara kwihuta cyane cyane ikinyamakuru cyacu cyasohokaga inshuro imwe mu cyumweru tukaba tuti birihuta nibura tukabona amafaranga yo kugira ngo dusubire mu icapiro kandi ibintu byose byari bikenewe mu gihe ibyoherezwaga mu turere amafaranga twayabonaga hashize nk'amezi 2 3 nyine ni ikintu kimwe cyari cyaratugoye ariko nta kundi byari kugenda kubera ko twari dufite ubushobozi buke cyane kandi n'uwo muco wo gusoma ibinyamakuru twajyaga tujya kureba mu by'ukuri ukuntu abantu bitabiraga ibinyamakuru byacu iyo byabaga byasohotse wasanga hari umurongo munini w'abantu ahubwo abantu bagasoma hari abantu ikinyamakuru cyaguraga amafaranga y'u Rwanda 100 icyo gihe mbere twabigurishaga 20 kubiza kuzamuka bigera ku 100 icyo gihe wasanga hari abantu batanga amafaranga 5 agafata ikinyamakuru akagisoma yarangiza akagisubiza umwana ubicuruza na ibyo twarabibonye ku buryo wabonaga ari umuco mbese abantu bafite nyine bafite amatsiko yo kumenya amakuru ariko bakumva nanone niba bagira n'icyo bishyura ari ikintu gito cyane gishobotse kandi n'ayo makuru nyine bakayamenya ugasanga rero umuco wo kugira ngo abantu basome kandi bumve ko nibyo basomye bagomba gutera inkunga ibyo binyamakuru kugira ngo bikomeze kubaho ugasanga uwo muco wari utaragera ku bantu niyo mpamvu kubijyana hirya no hino bitari byoroshye kubijyana hirya no hino ntago byari byoroshye byo birumvikana kandi wa mugani n'abasoma benshi babaga bari cyane cyane mu mijyi Kigali Rwamagana Butare Ruhengeri n'ahandi Gisenyi gutyo tutirengagije yuko nyine hari n'amakosa ntago navuga amakosa no kuvuga nk'ubwo kutamenya
iby'abantu uburyo abantu batekereza n'ibibakurura cyane burya iyo wanditse inkuru ko kanaka yoneshereje kanaka bagatukana bakagira gute burgumesira kaza gakingira ikibaba kanaka cyangwa akabyitwaramo gutyo abo muri ako gace iyo nkuru niyo basoma cyane kurusha kujya gusoma ibyabereye i Kigali ibyo bintu rero nibyo twavuga yuko no gutara inkuru nyinshi zikomoka mu karere kanaka byo nabyo byari bice cyane kandi byatumaga nyine bidashitura abantu bidakurura abantu ngo basome kuko bumvaga yuko nubundi muri bwivugira iby'i Kigali wenda inkuru imwe yo mu karere niki ibyo bintu byabaga bikenewe kandi n'ubu biracyakenewe niho igihugu cyonje kibaye igihugu niho twashyira imbaraga cyane mu byerekeranye n'itangazamakuru akaba presse regionale hanyuma noneho rero hari uwitwa Esperance ntabwo irindi zina yarishyizeho yanditse Esperance M ni mu Rorinkwere cyangwa Mukashema cyangwa mu mutumye inka cyangwa iki ntabwo mbizi yaravuze ati merci y'ikiganiro cyanyu tumenyemo amakuru menshi musanga mfura ndumva leta ya Habyarimana yari yaramuzengereje numvise urwango ayifitiye aho rukomoka kandi ni uburenganzira bwe uretse ko nta ngoma itica no muri Amerika za CIA zirigisa abantu b'inzira karengane kwa Putin ho service de renseignement zirigisa abantu musubizo musangafura eswe mushobora kumva ukuntu bamwe tutumva neza ukuntu Simbikangwa yahoraga akubita agukubita kandi yicaye muri chaise roulante nokuvuga agukubita kandi yicaye muri ka gatebe bagenda bakurura wenda ntago ubutumwa bwose naburangize kuko yagiye avuga nibyo muri Amerika ukuntu bihagaze ko hari aba na president nawe uriho ku butegetsi ubu ngubu azirana n'itangazamakuru yakoze incamake ubwo wamusobanurira uburyo nge ntago nari mbizi yagenderaga koko mu kagare n'icyo gihe wavuze yuko wagiye witaba inshuro nyinshi hariya bakagufungira hariya nyuma ya presidence hanyuma akaba ari we wari ufitemo n'uruhare rukomeye yagenderaga mu kagare icyo gihe koko ngo usobanure uyu Esperance icyo nicyo Simbikangwa yagenderaga mu kagare koko ariko yari kapitene kandi yarafite n'imbunda ya pistol yabaga afite nk'urugero rwose Simbikangwa nk'inshuro nibuka yena nk'inshuro nkenye amaze kugera ubwo nyine byagezeho birasakuza kubera ibintu yakoreraga abanyamakuru kandi abikorera abanyamakuru benshi ubundi yoherezaga abantu babamaneye ku bandi bakaza bakadufata bakatujyanayo batujyana ukabubushyira aho ngaho nyine agakubita uko ashaka rwose ibyo ngibyo barabikoraga ikindi nibuka nyine nk'inshuro nkenye nibura yaje aho ikinyamakuru cyacu cyakoreraga akaza harakamodoka nari mfite akaza agaparika mbese agaparika imodoka ye akayiparika neza iruhande rw'umuryango uburyo noneho agatuma ngo bampamagare nzi nabona ari Simbikangwa nyine singende noneho ubwo wagahamagara baba ari abajandarume cyangwa se n'abandi bamaneye kubakaza kuko yabaga yabonye ko ari bakaba banjyana icyo gihe kuba rero yari mu kagare ntabwo byamwamburaga ububasha yahabwaga n'icyo yari cyo kiriya gihe ububasha bwo kugira ngo abe yatoteza abagomba gutoteza kubera ko batavugaga rumwe n'ingoma ya Habyarimana Esperance yarahavuga ngo yabonye urwango nari mfitiye iriya leta aho rukomoka icyo namubwira nuko niba rwose yarakurikiranye cyane amakuru twagiye twandika inkuru twagiye twandika uko twagiye dusesengura ibintu ikintu cyampagurukije ni ukurwanya igitugu guharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu cyane cyane n'ibyo bintu nashyiraga imbere no guharanira demokarasi ni ukuvuga rero biharaniraga ibyo ngibyo ntabwo byagaragara nk'urwango nari mfitiye ingoma yari mu gihugu icyo gihe kuko kuri jye iyo ngoma yari ingoma y'igitugu yari ingoma yahonyoraga uburenganzira bw'ikiremwa muntu ku buryo rero uko nayirwanije
impamvu uwo mutima watumaga nkora ibyo ni nawo mutima n'umuntu ufite mu kurwanya ingoma ya FPR inkotanyi kuko nayo yabaye mbese gaheraheza mu guhonyora uburenganzira bw'ikiremwa muntu kwica abanyarwanda kugiye gutonesha igitugu kuba rero mbirwanya n'icyo gihe nibyo naharaniraga mu by'ukuri narwanyaga nyine icyo gitugu narwanyaga yuko nta demokarasi yari hari nkarwanya nyine nibyo byose ntabwo ikibazo ari urwango umufitiye ingoma cyangwa ariko Sixbert tutirengagije wenda wowe ushobora kuvuga ko atari urwango ariko abandi twebwe turabibonamo urwango nange rwose mpuje na Esperance kuko urabona baguciriye muri commune muri prefecture kandi wari umaze ukiri umusore ushaka kubaka ubuzima bwawe wari ubonye akazi baguciraho ngaho kandi baguhaye ibarwa udashobora gutarabuka hanyuma noneho igihe nyine uvuze uti nshinze ikinyamakuru ngiye kureba uburyo nisuganya nge mu ruhando rwo kugira ngo mpindure ibintu uko mbibona ntabwo noneho bakagujyanda kugufunga buri munsi ibyo bikorwa koko ubwo bavuga yuko wabikoranaga urukundo uretse no kuvuga ngo yuko uvuga uti ndarwanira ubwo burenganzira bwa muntu ndarwanira uburenganzira bwanjye harimo no kwanga nyine icyo gitugu kucyanga rero harimo n'urwo rwango rw'uwo butegetsi bukora ibyo bibi icyo navuga cyane cyane umurimo w'itangazamakuru twakoraga kiriya gihe cyane cyane nk'abakoraga nk'abataravugaga rumwe n'ubutegetsi bwari buhari inyandiko twatangazaga ni inyandiko zagaragazaga ibintu bibi twabonaga mu butegetsi bwari buhari kiriya ntabwo ari jye jyenyine nandikaga inyandiko zimeze zityo hari n'abandi batavugaga rumwe n'iriya leta icyakora kuba itangazamakuru narimo ryari itangazamakuru ryaharaniraga yuko ingoma y'igitugu ivaho icyo ndacyemera hari ababyita urwango nari mfitiye abayoboraga iyo ngoma oya yavuze abayoboraga iyo urwango wari ufitiye iyo leta iyo ngoma yego nyine nicyo mvuga nyine urwango rw'abayoboraga iyo leta cyangwa se niyo leta ariko rero kuba leta narayirwanyaga kuko nibyo kubyita urwango ntabwo ariko nabifata ku muntu w'umunyamakuru wakoraga akazi k'itangazamakuru cyane cyane ko yenda icyo ntasobanuye ubushize ni uko mu nkuru twatangazaga asobanura nka 60% zaravugaga kuri emerenti nka 60% kubera iki iyo yari ifite leta niyo yari ifite abayobozi bari muri za prefegitura muri za komine babaga ari n'abaperezida ba emerenti aho bari bari ni ukuvuga rero iyo unenga ubutegetsi imikorere mibi y'ubutegetsi bwo mu gihugu ukanenga abategetsi bahari bari mu myanya ibyo badakorera neza rubanda birumvikana ko nibyo uba uvuga buri gihe ababibonaga mu rwango numva ari ugukabya atari ko umuntu yabyita kerekane nk'abantu bavuze bati ibyo bavugaga kuri emerenze warabeshya kandi n'abantu rwose bari bakomeye muri emerenze ndavuga hari abari bayikomeyemo ubu bari mu mahanga mu buhungiro rwose batancira n'akari urutega batankunda habe namba iteka bafite ibyo bamvugaho biremereye ariko ntabwo bavuga ko ibyo navuga kuri emerenti nabeshyaga bemera ko byari byo ariko bakavuga bati ninde wari waragiye cyangwa se yego bemera ko ibyo navugaga byari byo ariko ko ngo bakavuga ahubwo ko ngo byacaga intege ubutegetsi bigaca intege ngo bigakoma ingabo mu nkokora niko babyitaga bakabyita ko ngo ari ibintu mbese byahaga umurindi umwanzi w'igihugu w'icyo gihe umwanzi icyo gihe akaba yari FPR inkotanyi niko babivuga ariko rero mu by'ukuri nyine ibyo twandikaga uwabifata nk'urwango njye mbona yaba akabije cyane cyane ko ibyo twavugaga byari ukuri kereka bavuze bati ibi ni ibimwatangaza kuri emerenti ntabwo byari ukuri kandi ntabwo nigeze mpura n'ibintu nk'ibyo reka wenda tujye ku yindi ngingo ariko ukuri n'urwango biratandukanye nshobora kuba nk'ubu ngubu nakubwiza ukuri rwose nanga urunuka FPR inkotanyi iyo mvuze kwanga urunuka FPR inkotanyi bivuga ko n'ibyo ikora byose bibi njyanga urunuka ariko ntago bivuga yuko ibyo mvuga
ari ibinyoma iyo mvuga nti yisha abantu ahanga ikibeho bafatanyije na kana akabagira gutya na gutya ukuri kuba kuri aho ngaho ariko nukuvuga nta byiza banyereka bituma nyikunda namwe rero nta wavuga ngo kuba mwaravugaga ibintu biriho factuel ibintu bikorwa bibi hanyuma none uko wanze nyine iyo wanze inkono y'umuntu ntago bivuze yuko iyo nkono uyikunda ntago bivuze yuko iyo nkono itariho wenda abantu bashobora kuzagiye impaka kubyerekeranye n'urwango uranga kwiteranya kuko abanyarwanda dukunda kuruma impu zombi ukanga kuvuga ko ari urwango nge ariko gese upanga kwiteranya supanga kwiteranya gibe nemera rwose none wakundaga MRND wakundaga MRND MRND ntabwo nari kuyikunda ntabwo nari kuyikunda warayangaga rero twavukaga turi muri MRND wabo bizi wabo utabizi wabo bishaka wabo utabishaka MRND ibyari byaragiye muri mwitiye ku nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ku munyarwanda wese avuka ari umumilita wa MRND niko byari bimeze kandi byari mwitiye ku nshinga noneho ikibazo abantu birengagiza bavuga ibyo je sinabyita n'urukundo gukundishaka riri ku butegetsi cyangwa kuryanga je ntabwo ari uko mbifata ku muntu w'umunyamakuru icyo mbona kikomeye nuko ibyo twavugaga byari ukuri icyo ni ikintu cya mbere icya kabiri niba abantu bafite leta bariho bayikoresha bica abaturage cyangwa se bahonyura uburenganzira bwabo cyangwa se bimakaza igitugu ubundi se wabakunda kubera iki ko abo bantu ari nk'ibisambo biba byinjiye mu nzu bikaba biriho bigenda bisahura ibintu by'abantu kuki bumva ko umuntu agomba gukunda abantu bari bakora nk'ibisambo cyangwa abantu bari bakora mu buryo bunyunyuza cyangwa mu buryo bukinagaza abandi bene igihugu mu buryo bwambura abanyarwanda bamwe uburenganzira ku gihugu cyabo kuki umuntu yakunda abantu bakora bari reka dutera gatambwe tukiri kuri icyo kibazo cy'urukundo cyangwa se kuvuga ngo nakoraga umurimo wanjye uko bikwiye ntago izo kalifikasiyo zo kuvuga urwango cyangwa urukundo ntago zikwiriye wavuga ati hubwo ese wakwirakwizaga ibinyoma cyangwa ibihuha cyangwa ukuri nicyo uhagazeho mu rwego rw'itangazamakuru niho numva uganisha cyane ati murebe icyo nakoze ni ibinyoma cyangwa ni ukuri icyo nicyo cyo cy'umunyamakuru ariko noneho reka nkubaze njyo kuri wenda ibyo by'urwango n'urukundo tubireke arabambwiye bati uzatubarize Six Berry iriya feri ruri ya rubanza rwe na Nzirorera rwarangiye rute ati barambwiye bati mwabinyuze hejuru ntago yigeze atubwira rwarangiye bate bite yageze aho ngaho bava ku izima baramudohorera cyangwa bamuciye amafaranga bamukatiye igifungo wenda intambara iba biri mu nzira byarangiye bite aferi yawe na Nzirorera urubanza rwa kita Nzirorera rwarangiye mu by'ukuri hajemo ibibazo kubera ko nagezeho nsaba yuko ntacirwa urubanza n'abacamanza bari bahari cyane cyane ko perezida w'urukiko rw'iremezo rwa Kigali ariwe wari yari perezida w'urukiko akabona perezida w'urubanza rwanjye na Nzirorera yari umuntu ukomoka hamwe na ministre Nzirorera ndetse nari nabonye n'amakuru ko ministre Nzirorera nawe wamusabiye umwanya wo kugira ngo agirwe perezida w'urukiko rw'iremezo rwa Kigali akiri umuntu w'umusore ukiva kwiga ku buryo nyine byagaragaraga ko nawe ari umuntu wari umwe mu banyakazu nanerekana ndetse nanerekana n'abandi bacamanza bo mu rukiko rw'iremezo rwa Kigali nabo bari bafite impamvu hari inyandiko twize gutangaza yerekanaga bamwe mu bacamanza bagiye bagira uruhare mu bintu bya za ruswa hari inyandiko twari twaratangaje mu kinyamakuru noneho ugasanga hari abacamanza bamwe muri abo ngabo bari mu rubanza rwanjye nza kusaba yuko batancira urubanza nyine mbisaba icyo gihe itegeko mu mategeko yo mu Rwanda nyine bateganyaga igihe wowe ugize ikibazo ubona imbogamizi mu rubanza cyangwa se ukabona hari impamvu izi n'izi zatuma abana batagumye mu rubanza rwawe
hari ibyateganywaga n'amategeko y'ahantu ishobora kubijuririra ndumva byari mu rukiko niba ari mu rukiko rwa Rusesi imanza ndibaza ko ariho umuntu yabijuriraga ariko ibyo byose urubanza nina rujyanye aho ngaho ariko ikindi cyari cyasabwe bari basabye yuko nzacibwa ifaranga rimwe nibyo bari basabye ifaranga rimwe nyine nk'ikimenyetso cy'uko natsinzwe mu rubanza cyari cyasabwe ariko urubanza mu byukuri rwaheri iyo ngiyo ntirwarangira ngo ntsindwe ku mugaragaro uvuge ko natsinzwe nahanishijwe ibi ni Sixbert turacyari kumwe ano muzindi nkiko zari hejuru y'urwo rukiko ariko iyo nzira ntabwo twiye tuyigenda kubera ko nari nerekanye izo mbogamizi nabonagamo zatumaga bamwe mu bacamanza batarashoboraga kunshira urubanza icyo gihe byari twari dutegereje ko perezida w'urukiko Rusesi imanza azafata mbese baza bazafata ubwo ni Kavaruganda ninde Kavaruganda ni Joseph Kavaruganda ko bazafata imyanza yari ishingiye ku kirego twari twagejeje ariko bakaba bari baguciye ifaranga rimwe urumva ndashaka kugaruka kuri icyo kintu ni ukuvuga itangazamakuru muri kiriya gihe babacaga ifaranga rimwe uribuka yuko niyo warakurikiye neza ikiganiro nakoranye na Munyabagisha Francois yuko nabo kubera gufata izina ejo nzamirante ry'ikiganiro cyahitaga kuri Radio Rwanda bakagikoresha mu kanyamakuru bari bashinze bavuye kuri Bizagwa nabo inyamirambo babaciye ifaranga rimwe urumva mu itangazamakuru igihano iyo babonaga bavuga bati uriya twamwihanangije wenda tumuteye ubwo ntazasubira reka tumuce ifaranga rimwe icyo nabonye nuko kiriya gihe abanyamakuru n'ibinyamakuru byari bishyigikiwe mu buryo yenda bugaragara n'ubutagaragara na za ambasade zabaga mu gihugu ugasanga imiryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ku rwego mpuzamahanga ishyigikiye itangazamakuru n'abanyamakuru noneho byarasakuzaga cyane ku buryo muri kiriya gihe na icyo nabonye nuko ubutegetsi bwa Habyarimana bwashakaga kugabanya induru ijyanye n'itotezwa ry'abanyamakuru nicyo gihe nabonye bityo rero bigatuma hari ibintu byakorwaga noneho bakaba batanga n'ibihano nk'ibyo ngibyo kugira ngo berekane ko ubutabera bwubahirijwe ariko mu by'ukuri icyari kigamije gukora ari ukugira ngo abanyamakuru bagire ubwoba bareke gukorana ubwisanzure bari bafite kuko byarumvikanaga nk'umu ministre nkanzirorera n'ukuntu yari akomeye muri kiriya gihugu kiriya gihe kuba ashyiditse n'umuntu wandika akantu k'akanyamakuru aho ngaho umuntu uri aho ngaho nta kintu kimurengera ntaki cyari ikibazo gikomeye cyane ku buryo nari nk'ifiseye ku buryo rero kuba barashobora kuba ngo bazacibwa ifaranga rimwe ry'ikimenyetso nyine cy'uko yatesheje agaciro ministre Nzirorera ntabwo njye mpamya ko ari uko yenda bashaka kudohorera abanyamakuru kugira ngo boroshye kuko hari abanyamakuru rwose bakoreraga ibintu bibi cyane nk'ibyo gukubita abantu bakananirwa no kugenda bakamara iminsi hari undi mugenzi wanjye ari umunyamakuru witwa Gabon Ifazi nta wirusha intege wandikaga ikinyamakuru Umurangi abasimbika ngo bigeze kumukubita ibirenge birabyimbagatana yamaze nk'ukwezi atarabasha kugenda urumva rero ko umuntu bamugire gutyo n'ibindi bibi badukoreraga byabaga ibyo barabikoraga bakanga ko bashyira abantu mu buroko noneho bigasakuza amahoro agahoraza Habyarimana gakomeza kubibazwa ariko kudukubita baradukubitaga bakumva ko bizatuma ducika intege tukareka gukora none Sixbert rero ubwo ngubwo nyine turacyari mu mwuga w'itangazamakuru amateka y'itangazamakuru mu Rwanda n'abanyamakuru muri rusange nyine inzitizi bahuye nazo amaho bahuye nayo n'ukuntu byagiye wenda amarembo akinguka cyangwa se yongera afungwa ndagira ngo tugaruke noneho ku kintu wakomojeho mbere uvuga uti ikinyamakuru Isibo naje no kugishyingura mbere ko tugera ku ishyingurwa ryacyo hari aho mu kiganiro cy'ubushize wavuze ati
ibinya ikinyamakuru cyacu Isibo ati uti cyagiye gikorana neza n'andi mashyaka yaramaje kuvuka ati kubera yuko twahisangaga tukamera nk'abana mu rugo hanyuma tukagira n'amakuru yose atatuye nubwo bashakaga kutwugamisha mu mutaka wabo wenda tukarwana intambara muri utwo muri ako gace hari aho wavuze yuko wiyemereye rwose yuko wari mu ishyaka MDR hari abantu rero bambwiye bati uzamutubarize adusobanurire ko yagiye avuga ngo nari mu ishyaka MDR ariko hari ikindi gice cyavutse cya power cyaturwanya cyarwanyije cyashatse kuzana ibintu bitari byo ati ikinyamakuru byitwaramo neza ati nge nari ndi mu kindi gice ati kuki icyo gice agitsinda igice cyanyu mwari muri muwe na twagira mu ngo cyitwaga ngo iki Sixber icyo gice cya MDR twarimo icyitwaga MDR kubera ko mu byukuri ishyaka ricitsemo ibice cyane cyane nanavuga ko ahanini ikintu cyatumye n'abantu babikana ubugeze bakarakaranya kugeza ubwo bishwanyuka ni ikibazo cyari kijyanye n'imyanya yatangwaga mu masezerano ya Arusha imyanya yari igenewe ishyaka rya MDR nyine icyo gihe noneho bamwe bakifuza ko uba minisitiri w'intebe harabashakaga Dr. Dismas Sengiyaremye hakaba nabashakaga Faustine Twagiramungu hakaba nabandi nabo bashakaga ko bajya kuri umwanya ibyo ngibyo byo kugira ngo abantu bahatanire umwanya byateye ikintu mbese byatumye abayobozi bo hejuru bacikamo ibice muri uko gucikamo ibice bamwe bavuga ko babaye power babivuga bakoze imitingi Nyamirambo mitingi yari ikomeye cyane yari itabiriwe n'abantu benshi bita power ku mugaragaro ikindi gice gikomeza kwitwa MDR kiri aho ngaho ariko ikindi gice bavuga ko cyitwa amajoji ibyo nange narabyumvise ko bavuga ngo icyo gice cyitwaga amajoji birumvikana ariko niba abantu bagize izina babita divanegura rifite ibyo ribavugaho nta kwebwe umuntu yavuga ngo muri bane ngo mvuge ngo turi ngo turi amajyogi kubera ko kuba abantu barisa abandi gutyo nta gakora iryo zina bari bafite ishyaka rya MDR kimwe n'uko kuri power nabo bari MDR ariko bakongeraho nako kantu ka power kuko power muri icyo gihe uretse nka umunyamakuru wowe wari umunyamakuru yego wari ufite n'iryo shyaka winjiyemo nyine nizo zangorane tugiye kureba mu kanya iyo uri umunyamakuru noneho kwinjira no mu ishyaka hakavuka ibibazo ukuntu byitwaramo uretse kuba baragiye muri mitinge bakavuga ati MDR power bakongera ko kantu ka power kugira ngo berekane bavuga ati ishyaka rigomba kugira imbaraga hanyuma noneho mwebwe cyangwa mwebwe mutari kuri icyo gice cyangwa abandi bantu bakabaha ako kabyiniro ko kubita power koko nabo bitaga power cyangwa nabandi nabo babibise nkuko namwe babise amajyoge ndahabye ko babyiyise kubera ko barabyiyise rwose n'ahantu na za mitingi bakoraga n'ibindi kugira ngo bagaragaze ko igice cyabo gitandukanye n'ikindi gice cyari cyobe na Bwana Faustine Twagiramungu bongeraga hako kantu ka power kubera ko kuri bo na kantu bumvaga nyine kerekana ko bafite imbaraga koko ko ari bo shyaka ko ari bo mbese ko nta wagira ibyo ageraho atari kumwe nabo ako kantu barakagumanye kugeza igihe mbese genocide yabereye nabo mbese ishyaka naryo rika abari muri icyo gice benshi barahunze abandi abafashwe barishwe nuko nguko nabisobanuye reka noneho rero tukiri aho ngaho kuri MDR nyine ubu turimo kugenda tuva muri ibyo by mu itangazamakuru nyirizina tujya muri politike ariko n'umunyamakuru kuba wari umunyamakuru kandi wari no mwishyaka MDR hanyuma noneho ukaba atari naho ngaho bigarukira ahubwo uri umuntu w'incabwenge umuntu wize ujijukiwe kuba Faustin Twagiramungu baramwanditse ko ari uzaba ministre w'intebe mu masezerano ya Arusha aho kugira ngo bandike bati ni umwe mu bakandida cyangwa se uwe ishyaka MDR rizaduha kuba ibyo bintu barashyizemo izina ry'umuntu
wigeze mwigeze mu byandika nko mu kinyamakuru cyanyu muvuge ngo yuko ari imikore idahwitse kuko umuntu atari wigize ishyaka umuntu ashobora no kuba yasitara akitaba imana cyangwa akarwara ariko akaba yasimburwa n'undi wabikozeho iki ese wawaragize urumuri rwo kubinenga uvuge uti nubwo ari we wenda twebwe ishyaka ryacu ryatanga ariko nko mu mikorere ya nk'iyo ngiyo ntago bikwiriye demokarasi wabyitwaye mute nk'umunyamakuru icyo gihe nasobanura yuko nari mu Rwanda ishyaka w'ishyaka MDR mu by'ukuri koko ni ukuri ariko nanjye byakomeje kumbera byamberaga ikibazo mu kwandika inkuru zijyanye n'ishyaka rya MDR cyane cyane ko nabaga mfite ako kabazo kuko nanjye mbarwa mu barwanashyaka baryo ariko nanone nkanahamya ko mu ishyaka hari abantu bagiye banabivuga ku mugaragaro bavuga yuko ibyo nkora ibyo nandika ko bibangamiye inyungu z'ishyaka icyo nacyo cyabayeho hanyuma twagera aho ngaho hajyanye n'amasezerano ya Arusha ntabwo nibuka ngo mbi navuga ngo ni nimero izi n'izi twabyanditsemo cyane cyane ko ibyo masezerano narabikurikiranye cyane najyaga njya Arusha kandi nagiye mbyandikaho kenshi cyane naravuze nti igihugu bagiteye imirwi nerekana ko ari inenge ikomeye kuba nyine baravugaga bati tugabagabanye gutya nabigereranije n'ukuntu abantu batera imirwi y'inka yatembye cyangwa se yabazwe bagenda bagabana bamwe bavuga ati dufashe ibyuma bitatu ibyuma bitanu gutyo gutyo bayitera imirwe niko nabivuze nanerekana ko iyo ari intege ikomeye ari imwe mu ntenge zishobora gutuma n'ayo masezerano ashobora gupfa ashobora kutubahirizwa kubera ko ya myanya abantu bahawe nerekanye ko iyo myanya igiye gutesha kwambura imbaraga n'amashyaka kubera kujya gupiganira ya myanya nanerekana yuko niyo myanya nyine kugira ngo ijyemwe abantu aha amazina y'abantu baga yavuzwe ko nabyo cyari ikibazo cyane cyane ko amasezerano ya Arusha ntabwo wavugwaga urimo ntabwo ari twagira mu nguwe nyine na Perezida Habyarimana nawe yari arimo ibyo byose rero nerekanaga ko ari ikibazo gituma ayo masezerano ko ari imwe mu ntenge ayo masezerano yari afite n'ubu byo ntunabyanditseho rwose n'ubu twagira mu nguwe ari inshuti yanjye urumva naho ngaho nyine rwose abazashobora nko kubona nk'icyo kinyamakuru byanditsemo naho ngaho tuba dushaka gutunga agatoki nubwo waba uri mu ishyaka ariko ukavuga uti ibi bintu birakocamye ubishyize mu bwenge ubishyize mu muntu ushaka gutekereza igihugu ushaka no kugira ngo abazaza mu mateka bazavuge bati dore amateka y'igihugu uko yari abayagizemo uruhare dore n'abayagoretse n'abashakaga kuyagoreka abandi bakabareka ibyo bintu biba bikene urumva rero nkawe umunyamateka watanze urumuri rwawe kwerekana yuko gushyira amazina y'umuntu kandi ari imishyikirano y'igihugu urumva ni amakosa akomeye cyane hanyuma noneho hari akantu waruvuze iwanyu ngo nk'inka bateye imirwi ariko uravuga ngo bamwe bagatwara ngo niba ari amasuka niba ari sinza akajambo ukoresheje cyane ibyuma nabonaga mu karere nkomokamo hari igihe bakoreshaga nyine mu mirwe hari igihe bavuga ngo abangaba baratwara ibyuma ibi n'ibi ibyuma ibyuma noneho bikaba byari buri icyuma kikaba cyari gifite kivuga imirwi iyi n'iyi abantu baza gutwara cyane cyane ko mu banyarwanda nko ku musozi uyu nuyu nk'iyo inka yatembaga inka yo kwa kanaka bagabanaga bagendaga bagabana basa naho baguzanya ndetse hakaba n'abantu baza kugira ingurane batanga ihwanye n'ibyo baza gutwara none bakaba barumvikana hagati yewe ndafata ibyuma bitanu icyuma rero kikaba cyari gifite imirwi nibabaga bumvikanyeho icyuma ni ukuvuga iki udusesengure ni icyuma bapimiragamo kube kuki mu byiti ibyuma icyo bavugaga nuko iyi nka yabaga yabazwe abantu ngaho baravugaga bati inka ifite turayiha ibyuma bingahe ibyuma byavugaga agaciro babaga bayihaye agaciro ibyuma bayihaye iyo nka
nyine uko yanganaga cyangwa n'ukuntu yarishije cyangwa se n'ukuntu yari buguma batituye ha ibyuma se 50 none bya byuma 50 inka bakayikatamo imirwi 50 ihwanye none ariko ya mirwi 50 ni mirwi minini none muri ya minini bakaba barashobora gukatamo n'indi mirwi mitoya muri buri murwi hakavamo ni hakavamo n'utundi turwi duto dutoya ariko bakavuga bati nka twayihaye ibyuma ibinibi bikaba ariko gaciro baga bayihaye ibyuma rero na gaciro bahaga intu bahaga inka iwacu rero bavugaga nyine inka wanyu muvuga ngo yatembye iwacu yagandaye cyangwa yagize ikindi kibazo nyine atari no kugandara cyangwa ya babona isukuma nyine igiye gupfa bakayisanganira iwacu rero babyitaga imirwi nyine hanyuma noneho ariko noneho bamara kuyiha agaciro bakavuga ati ikwiriye nk'ibihumbi 5 ikwiriye ikigutya noneho bakoraga nyine iyo mirwi nyuma y'imirwi noneho bagacamo imihingo iwacu twabyitaga imihingo abantu bakagenda bigabagabanya imirwi hanyuma noneho hasi hakaza imihingo itsinda rigizwe n'abantu 5 bakagabanyamo imihingo nuko uvuga utundi duce dutoya abantu bakavuga ati umuhingo rero ubundi zishyurwa n'amafaranga ya naya noneho abantu bakiteranyiza kuri uwo muhingo bakagabanya nabo uburyo bazagenda bishyura ibyo ngibyo mba mbibaza kuko ntago duhuje imvugo ntago duhuje wenda no kubona ibintu kimwe niyo mpamvu n'ikinyarwanda ngiyewe iyo turimo gukora ibiganiro nk'ibi ngibi mbikomeraho cyane Sixbert umbabarire kuko wenda nakujyanye mu byo wumva wenda bidafite akamaro ariko ibyo ni byiza kubera ko abantu bakurikira ibiganiro n'ubundi ni byiza ko bagira n'ibintu biga bijyanye n'umuco wacu kandi bakanabona ko mu gihugu hose nyine wa mugani hari ukuntu imvugo zagendaga zinahinduka cyangwa se zitameze kimwe bitewe n'uturere twari two cyane cyane ahantu habaga hari umuco wo korora cyane hari amagambo yanaga no korora inka noneho akaba yari atandukanye n'amagambo wasangaga mu duce turimo harimo inka ubworozi bw'inka buringaniye wasangaga amagambo imakeya ukuntu hamwe na hamwe bubahaga amata bakagira n'amagambo ajyanye nabyo wasangaga handi ayo magambo adakoreshwa cyane ni wagera none n'ahantu hatari inka aho zabaga ari imboneka rimwe ugasanga aho ngaho rwose n'aya magambo batanayazina ni byiza cyane yuko tujya twungurana kiboneza mvugo kungurana nyine ibitekerezo no kunoza imvugo no guhugurana kugira ngo umunsi umwana ukomoka aho ngaho iwanyu mu Bufundu nagera mu Mutara atazumva imihingo cyangwa kumva andi magambo akayoberwa ibyo ari byo n'ukomotsi wacu nyine yagera aho iwanyu bavuga ibintu bavuga ubuyobe akabirwa ibyo ari byo bavuga ibyuma nyine ati babiteraga ibyuma bingahe akabirwa ibyo ari byo ni byiza cyane reka noneho tubandanye rero tugiye kujya ku gice gikomeye ariko ntago tugitindaho mbere yuko tujya kuri icyo gice ndagira ngo nkubaze ko wavuze mu kiganiro cy'ubushize yuko ayo mashyaka mwakoranye neza hanyuma noneho uko mwakoranye ayo mu gihugu byo birumvikana nk'umunyamakuru birumvikana ariko nk'ayari mu gice cyari kirimo imirwano ndashaka ubwo kuvuga FPR inkotanyi uko naho wavuze ko mwakoranye neza washatse kuvuga yuko mwari mufite ubwisanzure bwo kujya gutara aya makuru mukayashungura mukagenda mukabonana n'abategetsi baho mukamenya ibyo batekereza mukaba mwakora amasesengura rwose nicyo cyo nashatse kuvuga kubera ko ubundi umunyamakuru nk'uko twe twabyumvaga muri kiriya gihe cyacu twumvaga ko ugomba kugira uburyo ubana cyane cyane n'iyo miryango ya politiki cyangwa n'iyo miryango yose yari ifite uruhare rukomeye cyane mu guhindura ubuzima bw'igihugu noneho ukagira uburyo ubana nabo kugira ngo ushobore kugera ku makuru
ushobore no kugira ngo namakuru waba wumvise ari impuha n'iki ushobore kugira ngo kuyabaririza neza kugira ngo yatohoze uyazane yuzuye byari ngombwa ko umuntu agira imibanire myiza nabo bayobozi cyangwa nayo mashyaka kugira ngo dushobore kugera ku nkuru nk'amashyaka ataravugaga rumwe na leta ya MRND kiriya gihe baratworoherezaga kuko nk'uko nabivuze tukajya muri za mitingi zabo tugakurikira amakuru y'ibintu byose bakoraga abo dushatse guha za interview mu bayobozi bayo mashyaka bakemera tukabaha za interview nabo muri FPR Inkotanyi nabo ubwabo nabo twakoranye neza kubera ko batumye nk'iyo twabaga dukeneye amakuru dufite ibyo tubabaza ari za interview cyangwa se ari n'ibindi twashaka kubaza ha makuru baraturekaga baremeraga tukababaza batubeshya batatubeshya ariko baremeraga tukababaza ku buryo rero n'amakuru koko muri FPR Inkotanyi narayataye ibyo byarabaye ahantu twagiye twari dufite ibibazo no gutara amakuru yo muri MRND kubera yuko muri MRND ntibatwemereraga kimwe na za CDR ntabwo batwemereraga ko tuba twakurikira amanama rusange bakoreshaga ntabwo babyemeraga abanyamakuru bemererwa kujya aho bari ni abanyamakuru ba leta cyangwa se n'abanyamakuru babaga bazi ko bababogamiyeho kubera ko amashyaka kiriya gihe menshi yari afite ibinyamakuru byandikaga amakuru yayo ugasanga abanyamakuru aribo bakunze kwemerera ko bakurikirana ibyabo kurusha ababaga batagaragara nk'abantu bashyigikiye ibyo babaga bavuga nicyo ngicyo nashatse kuvuga none kugira ngo tube précis concis kugira ngo dutomore ariko tutabaye rutomora ngingo y'i Burundi watubwira nk'uburyo wataraga ayo makuru yo mu gice cya FPR Inkotanyi washoboraga gufata imodoka yawe ukagenda ukajyayo bakakurega ukinjira ukabonana nabo bakuru ba Kagame ba Bunyenyezi cyangwa bakayumba Nyamwasa Bunyenyezi wenda we yari bari bamanje kumuhitana n'abandi bose barabarekaga mukinjiramo ukaba wareba na psikolojiko mukuntu abasirikare babayeho morali bafite n'iki byose cyangwa ni ukuba wenda mwahamagarana gusa kuri telefone icyo nakoze nahuye imbona nkubone na bamwe mu bayobozi ba FPR navuga nka Bwana Setsendashonga nyakugenda Setsendashonga twakunze kuvugana kenshi cyane twahuriye i Nairobi hanyuma abandi bari mu buyobozi bwa FPR bari mu buyobozi bwa FPR Inkotanyi kiragiye twakunze guhurira Arusha ku buryo abo nashatse gukoresha mbese kubaza ibibazo binyuranye baremeye nari babajije naganiriye nabo cyane icyo ntakoze ntabwo nagiye mu birindiro bya FPR Inkotanyi kereka inshuro imwe ubwo nagiye ikinihira aho ahari haremejwe nyine ko hazaba hagati ahantu mbese agace katazaberamo imirwano kazaba kari hagati y'ingabo zombi cyangwa hagati y'impande zombi aho narahagiye mpajya hari icyo gihe hari igihe hari Inkotanyi nkajya izo zihari naho kuba najya gutara y'amakuru mu ndiri yaho Inkotanyi zari ziri byo ntabwo nabikoze ariko ntabikoze ntabwo ari uko banzi ko mbikora baranabinsabye ahubwo ko njyayo cyane cyane hari igihe FPR Inkotanyi yari ikeneye cyane ko abanyamakuru bajya gukora gutara amakuru bakemeza ko FPR Inkotanyi iri mu Rwanda hari igihe rwose icyo kintu bagishakaga cyane ku buryo abo navuganaga nabo bose icyo gihe baravuga bati uzaze tuguha abantu bakujyane ugende ugere mu birindiro ureba ingabo ziri icyo kintu cya barabimbwiye nk'inshuro nka zingahe hanyuma amakuru mu by'ukuri nari nkeneye natangazaga narayabonaga ntiriwe njya aho ngaho cyane cyane ko hari amakuru nabazaga abo bayobozi hakaba n'andi makuru twamenyaga kubera abaturage bagendaga bahunze imirwano abaturage baga bavuga ibyababayeho hari ibyo twagiye twandikaho hanyuma ahandi twagiye tujya ni hari ibintu byagiye bikorwa ku buryo abanyamakuru bajyaga gusura Inkotanyi zari ziri ariko ari ibintu byateguwe harimo na za ambasade ibyo nabyo nagiye mbijyamo nashaka kuvuga ko nta gihe bambujije yuko na mbese banze ko nabaha za interview banatekereza guha za interview baremeraga nkaziba
None ibintu birasobanutse muri make ya hari uburyo butatu bw'amakuru nyine hari institution no kuvuga uhagarariye institution no kuvuga uhagarariye nk'ishyaka cyangwa se entreprise uwo nguwo atanga ya makuru ya rusange nyine ya yandi ayo ngayo warayabonaga ku bwinshi hanyuma noneho hakaba nandi makuru ugenda ukajya nyine mu ndiri wabivuze neza iryo jambo ni ijambo ryiza cyane ukajya mu ndiri ukareba mu ndiri hari miki babayeho bate barya bate ibyo batubwira koko se nibyo barebana ikijisho utasanzwe muri iyo ndiri bamwakira mute ayunga ntago washoboye kuyageraho kereka nk'igihe nabwo mwagendaga nyine izo za ambasade mugiyemo baberekaga bikeya burya iyo ugiye mu ndiri kwivurugutamo ukagenda hariya hari utwubona tundi nk'umunyamakuru ijisho ry'umunyamakuru noneho hari igiciro cya gatatu hari babandi nyine yubana n'abantu muri iyo ndiri uragenda ukareba n'abandi batari bene ndiri nyine ukuntu babafata ukuntu babayeho ukuntu babaganiza ukuntu bagira ayo ngayo ntago rero navuga yuko ibyo byiciro kwa bibiri ntago wabigizeho ububasha cyane amakuru mwatangazaga nayo ngayo institutionnelle reka noneho twambuke rero tugende ukuntu winjiye muri politique nibyo tugiye gusatira utubwire none se Six Berry musanga mfura ntago tujya mu byarusha kuko arabigiyemo cyane nyine ariko noneho turebe ikinyamakuru isibo intambara irateye 9 na 90 birakomeje birazurungutanyije hanyuma noneho 94 bahanuye indege amahano arabaye mano ndenga kamere hanyuma noneho pimaje kuba isibo nyuma yari amahano yarakomeje byagenze bite nibwo wayishinguye ushingurana n'imbaga itabarika y'abanyarwanda na itarashowe no gushingurwa navuga ko bose iriya ntambara yo muri yatangiye muri mata 94 aribwo ikinyamakuru cyahise gipfa kubera ko ubwanjye namaze icyo gihe cyose nakimaze ndi mu gice cyayoborwaga na FPR Inkotanyi ndi byumba ku buryo ntabwo ubushobozi bwo kuvuga ngo umuntu yari gutangaza amakuru muri icyo gihe bwo ntabwo ari buhari ntabwo byashoboka ko umuntu yatangaza amakuru hanyuma intambara irangiye ni ukuvuga mbese FPR Inkotanyi zimaze gufata FPR Inkotanyi imaze gufata leta icyo gihe nabaye umwe mu bantu bafatanije n'abandi gushyiraho mbese guverinoma ya mbere yagiyeho icyo gihe hari imibonano yabaye yahuzaga FPR Inkotanyi n'abacitse ku icumu banyapolitiki batavugaga rumwe n'ingoma ya Habyarimana icyo gihe muri iyo mibonano yaberaga kuri Hoteli Meridien nanjye nagizemo uruhare ndetse nari nagizwe nk'umuntu w'umunyamabanga kuko baravuga ati musanga mfura zikwandika aba ari we ufata aba ari we wandika mbese ibiganirwa hano nabigizemo uruhare noneho kubera urwo ruhare nabigizemo bihajyaho guverinoma na nyine icyo gihe ndibuka ko nagize uruhare mu gutegura amadiskuru yavuzwe icyo gihe nabigizemo uruhare cyane noneho inama z'abaminisitiri za mbere zabaga nakoze mbese byakomeje gutyo bavuga bati kuko intambara irangiye ntabwo mu Rwanda ako kanya ntabwo hari ubushobozi buhagije bwo kugira abantu bazi kwandika ikinyarwanda n'igifaransa se kubera ko abantu bari bafashe leta bavugaga icyongereza kandi mu gihugu bakoreshaga igifaransa n'ikinyarwanda none ugasanga ikinyarwanda cyavugwaga icyo gihe ntabwo cyavugwaga kimwe kubera ko abantu bari barakuriye ahantu hatandukanye none no kwa ngo gikorwemo amaraporo ntabwo byari byoroshye icyo gihe rero nagizwe nakoze akazi ko kuba umunyamabanga wa guverinoma nkaba ari jyewe mfata ari jye wandika
ibyavugirwaga mu nama z'abaministre ubwo navuga muri Nyakanga no muri Kanama 1994 ako kazi niko nakoraga ku buryo rero kuba umuntu yavuga ko nayo kugenda nkajya mu kinyamakuru icyo gihe ntabwo byashobokaga rwose cyane cyane ko nahamya ko n'imirimo twakoraga kiriya gihe ntabwo ari imirimo twabaga twanahisemo gukora ni imirimo twahabwaga kubera yuko baravuga bati igihugu kivuye mu bintu bikomeye cyane nyine abantu barapfuye mu gihugu cyose abantu bakoraga imirimo itandukanye barahunze baragenda abashya baje ibyo bagomba gukora ntabwo bisobanukiwe ibintu nuko byari biteye ku buryo abantu bari mu gihugu bari bamenyereye nubwo nyine bageraga bana batora babafunga iteka habaga hari umuntu wari umenyereye mu gihugu wabaga afite imirimo ashinzwe akaba asa n'utoza abazamusimbura mu gihe yafunzwe nuko nkuko ibintu byari biteye ariko icyo gihe intambara irangiye guverinoma ya mbere igiyeho guverinoma yitwaga y'ubumwe nakoze mu nama y'abaministre ari giye gukora za raporo mu Kinyarwanda kuko nirwo rurimi abari bagize guverinoma bashoboraga kumvikanaho icyo gihe bakavuga rero bati musanga mfurezi kwandika yandika Ikinyarwanda neza azaba udukoreza za raporo ako kazi ndagakora kugeza igihe nahinduriwe imirimo mpabwa izindi nshinga izo nshinga nazo zatumye zari zihabanye cyane n'akazi k'itangazamakuru ku buryo mu myumvire yanjye nk'umuntu wari waritangiye itangazamakuru numvaga hari ikintu muri jyewe cyahindutse no kukizere abantu bajyaga bagirira amakuru natangazaga numvaga icyo kintu cyahindutse cyari gutuma n'amakuru ari gutangaza atari kugirirwa icyizere nk'icyo abantu bari kugirira amakuru yanjye mbere bituma rero mbese kamwe ndavuga nti ntabwo nakora itangazamakuru ndi n'igikoresho cya leta cyangwa se mfite n'imirimo ishinzwe ikomeye muri leta yari hari kiriya none Sixbert Musangamfura ko nubwo utunyure ku mayange y'umugani w'abarundi ko navuga ahubwo yuko hari ikintu tudasobanukiwe neza uvaho ngaho ibyumba ko wabaye ibyumba nyine ubwo wabaye mu nkambi z'ibyumba ni ukuvuga niho wacakiranye na FPR Inkotanyi ubuyobozi bwabo mujya noneho sinzi niba navuga ngo murarambagizanya cyangwa se sinzi uko byagenze niwe witubwira noneho uva ibyumba baza gushyiraho iyo guverinoma ku itariki yaje kujyaho ku itariki 19 z'ukwezi kwa 7/4 ni ukuvuga wavuye ibyumba warangije neza kwemera gushyingirwa cyangwa warangije gutaha mu nzu navuga yuko yewe kubonana na FPR Inkotanyi ntabwo ari ibintu byatangiriye ibyumba kubera ko hari ikindi gihe nigeze kubitangaho ubuhamya ndibaza n'igihe nyakwigendera ministre Aloysie Inyumba yitabaga Imana navuze ko nagiye mbonana nawe ko nabonaniye nawe no mu Burundi muri za 1992 ndibaza 1992 nari narabonanye nawe na mbere kandi Aloysie Inyumba akazi yakoraga na mbere yose yagendaga ashakisha abayoboke b'ishyaka abayoboke b'umuryango niko biyitaga ku buryo rero kuba navuganye nawe hanyuma no gukurikirana ibyo by'amasezerano ya Arusha n'imishyikirano ye yahaberaga abantu muri FPR Inkotanyi nk'uko nabivuze nagiye mbonana nabo kenshi cyane barimo ba bariya ba nyakwigendera Patrick Mazimpaka ndetse na Théogène na Dr Théogène Rudasingwa twahuriye Arusha bwa mbere n'abandi mu ntumwa za FPR Inkotanyi zajyaga Arusha nagiye nganira nazo cyane harimo na ba Bwana Cetse Ndashunga ikindi ariko navuga nuko muri kiriya gihe abantu twaharanaga ko ibintu byahinduka mu Rwanda twari tuzi ko abantu bashobora kugera ubwo baganira bakagira icyo bahurizaho cyatuma mu gihugu haba amahoro arambye amahoro atuma ivangura n'ubwikanyize n'ibindi bicika mu Rwanda icyo kintu iyo izo nzozi twari tuzi ntabwo ari njyenyine nzi n'abandi barafite inzozi nk'izo bakaba baranakoranye na FPR Inkotanyi bafite izo nzozi bavuga bati yenda koko birashoboka ko abantu bashobora kugira ingufu ari abahutu n'abatutsi
bagashyira ibitekerezo hamwe hakaba havamo ikintu cyatuma abanyarwanda bibona mu gihugu aho kugira ngo bibone mu moko bakomokamo aho kugira ngo bibone mu turere bakomokamo icyo kintu gihari kuba umutwe wanjye naracyemeraga mvuga ko gishoboka aho mboneye ko bishoboka naranabitangaje None dusobanure neza bakurambagizaga guhera muri 90 cye I Burundi nyine ubonana na inyumba ibyo byarusha n'iki byose kugeza 1993 urumva yuko hari mwaramenyanye umaje kumenyera abo bantu baribo bakurambagizaga bakakurambagiza nk'umunyamakuru cyangwa bakurambagiza kuri ya turufu y'umurwanashyaka wa MDR kubera ko tuzi yuko abarwanashyaka ba MDR bo bari bafite uburyo bakorana na niyo n'iryo shyaka rya FPR inkotanyi riri hanze bashakisha uburyo bajegeza MLND we bakurambagizaga gute ko wabibonaga utubereye imfura rwose ukatubwiza ukuri bakwegeraga bakavuga bati turimo kubona umunyamakuru ushobora kutubera ikiraro wajya uvuga amakuru yacu neza cyangwa katugeza ahantu natwe tugira twumvikana mu ruhando mu banyagihugu no mpuzamahanga cyangwa gutereta byabaga ari uri umuyoboke w'ishyaka icyo yenda mvugishije ukuri ahubwo kuba nari no mu ishyaka rya nari umwe mu barwanashyaka b'ishyaka MDR nabonaga ahubwo ari ikintu gisa naho kibabangamiye kuko nyine nk'umuntu udafite ishyaka ndimo nabonaga ari byo ubwo bakwishimira ari nabyo nibyo nabonaga byabashimisha kurusha ko naba mfite ishyaka rinini naba mbogamiyeho cyangwa mbarizwamo niko rye nabibonaga naho icyo gihe icyo nabonaga cyari gikenewe kandi kiranumvikana ahantu mu gihugu kirimo intambara igihugu abantu bariho baharanira ku bintu bihinduka bakagira uruhare mu butegetsi bakagira uruhare nyine mu buyobozi bw'igihugu inkotanyi zari zizwi intambara itera inkotanyi zifite uko zavuzwe na Leta y'u Rwanda n'ibinyamakuru bya Leta y'u Rwanda byari bihari icyo gihe uko n'amahanga n'ibinyamakuru by'amahanga nabyo ariko urebye amakuru yagendaga ku baturage na makuru cyane cyane yabaga yaje mu rurimi rw'ikinyarwanda kandi ugasanga intambara itangira itangazamakuru rya Leta kandi byarumvikanaga ni Leta yari yatewe iterwa n'abantu bavuye mu ngabo z'ikindi gihugu iryo tangazamakuru ryerekanaga ko umwanzi yateye niko byasobanukaga ku buryo ndetse nta binyamakuru byigenga bindi byari bihari nk'uko twabivuganye mbere uretse nyine bya Kiliziya Gatolika cyangwa se n'ibindi umuntu atakwita ibinyamakuru byakoraga ibintu bya politiki ku buryo rero amakuru abanyarwanda babonaga yerekeranye n'inkotanyi yari amakuru iteka mabi azivuga mbese yerekana uruhande rubi rwazo gusa nta makuru yerekana n'ibyiza yenda bashobora gukora cyangwa n'izo za programu bari bafite batangazaga yego hari ibyo ubwabo batangaza kuri radio Muhabura ariko nabyo ugasanga nyine ni propaganda y'ishyaka ni propaganda y'umuryango wa politiki ntabwo yari amakuru yitwa ko ari amakuru mbese avuye mu buryo bw'abantu bigenga ashunguye icyo gihe FPR yari ifite yari ikeneye muri yo mu buyobozi bwa FPR harimo abayobozi bumvaga ari ngombwa ko n'isura ya FPR inkotanyi mu gihugu yakwa mu buryo butari bubi mu buryo mbese bwaje kugabanya ubukana bw'amakuru mabi yatangazwaga n'ibinyamakuru bya Leta cyangwa se n'ibindi binyamakuru byari bugamye kuri iyo Leta icyo gihe rero mu byo bo wasangaga bakeneye nk'icyo kintu wabonaga cyabashishikaza kandi ni nk'uko nabivuze ko n'andi mashyaka ya politiki yari mu Rwanda nayo ubwayo yari akeneye ko nyine yagira ibinyamakuru ashobora kunyuzamo intego zayo imigambi n'imihigo yayo n'indangagaciro ayo mashyaka yari afite bari bakeneye aho babinyuza kandi twari dufite ikinyamakuru kigenga icyo gihe ku buryo rero kuba abandambagizaga barashakaga yuko n'uwo muyoboro bawukoresha icyo ngicyo cyari gihari ahubwo niho nk'umunyamakuru nabaga mfite cya kibazo cyo kuvuga nti
jewe abasomyi banje bazagira icyizere kingana iki nibabona mbaye umuyoboro w'ishyaka iri ni iyo ni intambara iteka narindimo nubwo nabarizwaga muri muderi ntabwo rwose nari ntabwo numvaga mfite ishema ry'uko ikinyamakuru cyagaragara nk'aho ari umuyoboro w'iryo shyaka icyo kintu numvaga ntagishaka ntagishyigikiye ebirumvikana nuko abantu bageragezaga kugira ngo banshyire muri uwo muyoboro kandi bitarashobokaga kimwe nuko no muri MRND nubwo nari mfitanye ibibazo biremereye nayo muri MRND harimo abantu bagerageje kunyegera bavuga bati twaguha iki kugira ngo udukorere niyo imvugo ni nukarite twaguha iki kugira ngo udukorere tujye tuguha inkuru ubarizo uzajya utatangaza ibyo bintu byabayeho rero kuba abantu bose bumvaga bazagira uruhare mu miyoborere y'igihugu mu gucunga ibya rubanda kuba bose baravuga bati iki kinyamakuru turi ukuntu twagikoresha icyo ngicyo nta n'umwe muri kiriya gihe nabonye utarashatse kubigerageza kugira ngo arebe ukuntu yajya adukoresha none hari ikintu nshaka kugira ngo twambukireho nyine tugere muri politike nyayo wagumije utunga agatoki yuko binyamakuru ngo nimvaho nyine na Radio Rwanda na Releve yuko byatangaga isura mbi ya FPN Inkotanyi nta cyiza babivugaga ariko amakuru mfite kandi ibyo nakurikiye nuko bamaje guhindura ubuyobozi kuri Orenforo hagiyeho Higiro Jean Marie Vianney nawe ari mu bantu hari nabambwiye yuko hari ahantu yigeze kubyicuza ndetse muri dialogue mu kinyamakuru kitwa dialogue yuko nawe yakomakomaga bimwe ndetse bisesereza FPR Inkotanyi akabuza abanyamakuru kubitangaza nkawe ku bwawe nk'ikinyamakuru Isibo hari ikintu wowe wumva wibuka wabonaga unenga FPR wawe waratangarije abanyarwanda ukavuga uti reka iki kintu nabonaga ari ikintu icyasha kuri FPR Inkotanyi kugira ngo yikosore n'abanyarwanda babimenye cyangwa na witangarizaga ibyiza gusa nkuko urimo kubivuga ku ruhande rwa Radio Rwanda na ibinyamakuru bya Orenfo icyo navuga uko mu ntangiriro FPR Inkotanyi itera u Rwanda nari twari dufite ikinyamakuru nari umunyamakuru kubera ko nari mu gihugu cy'u Rwanda nyine ndi mu gihugu igihugu cyatewe n'ingabo ziturutse hanze ingabo zateye igihugu ziba zitwa umwanzi nanjye nanditse ku mwanzi ko ingabo nyine uko ari umwanzi FPR ko ari umwanzi cyo na ibyo nanjye nabyanditse igihe mu ntangiriro nyuma ari kuko umuntu agenda asobanukirwa n'impamvu zatumye abantu bahaguruka impamvu zatumye abantu barwana kuko mu gihugu icyo nakwemera nubwo twari twarize nubwo ahari abantu bari barize ntabwo twari dufite amakuru ahagije y'abanyarwanda bari hanze y'igihugu n'ubushobozi bari bafite n'ibibazo bari bafite ntabwo twari dufite amakuru ahagije ku buryo rero kuba intambara yagize gutya ikaba abantu bakabona ko haje ingabo zifite ubunararibonye mu byo zakoraga mu rugamba umuntu akumva abavugizi ba FPR Inkotanyi bavugira hirya no hino kandi umva ari abantu bafite ingingo basobanura ingingo mu by'ukuri zagaragazaga ko ari abantu bariho baharanira cya gihugu cyahaga abantu ubwisanzure imvugo ntabwo ariyo ngiro icyo ndumva nakivuga nka gitsindagira ukumva ukuntu basobanuraga ibintu umuntu yabonaga ko harimo hari ingabo zifite ubunararibonye nazo ubwazo hari n'abantu b'abanyapolitiki bumva ari abantu bafite intambwe nziza cyane cyane ko iyo wakurikiraga amadiskuru bavugaga uko bavugaga hirya no hino wasanga ari abantu bafite imvugo igaragaza ko hari abari bafite ubunararibonye mu bya politiki no mu bintu by'itangazamakuru ndavuga mu makuru batangarizaga ibinyamakuru mpuzamahanga kuba rero mu ntangiriro hari amakuru nk'ayo twagiye dutanga y'urugamba makuru twatangaga ni no kureba ahantu twayakuraga twayahabwaga na Leta y'u Rwanda mbese twayakuraga mu makuru yatanga na Leta y'u Rwanda kubera yuko nta bushobozi twari dufite bwo kugira ngo tujye ku rugamba ariko ni ukuvuga mwagenderaga mu Kigali ibisohotse namwe mukabitangaza mudasesenguye
twafataga amakuru noneho twebwe tukayavuga dukurikije utundi twatoratoraga hirya no hino, ariko ntabwo twayakoreshaga nk'amakuru twahagaze kuko nta bushobozi twari dufite bwo kujya ku rugamba aho rwabereye ngo tugire icyo tubivugaho. Iyo utagiye ku rugamba ariko urifata ukareka kuvuga ngo inyangarwanda, ukareka kuvuga ngo tuzabatsembatsemba tuzagira gute, urumva namwe mwagiye mu Kigali. Icyo navuga nuko nk'ukuntu twatangaje nk'igihe inkotanyi zateraga gereza ya Ruhengeri, ukuntu twabitangaje twebwe, ndibaza ko mu binyamakuru byo mu Rwanda turi ikinyamakuru nibura cyatanze inkuru kikerekana ko izo ngabo zifite nazo zari zifite imbaraga zari zifite ubushobozi, ko abantu bari bakeneye kuganira aho kugira ngo bajye kurushanya ubutwari bwo kurwa. Icyo gihe twarabyanditse, ntabwo rero ibyo rero byerekanaga ko twe tutari mu Kigali, kuko icyo gihe tubyandika ibyo byabaye muri Mutarama 91, ubwo intambara y'imaze amezi make cyane itangiye, nibwo twanditse ibyo ngibyo, tukaba twari duherutse kujya ka Gitumba tuhajyanywe n'ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda kugira ngo batwereke ko mu mpera z'Ukuboza batujyanye nyine kutwereka ko ka Gitumba bahafashe kubahasubiranye ko inkotanyi zacinzwe nta zikiri mu Rwanda, noneho kirageze cya zuburukira muri gereza ya Ruhengeri muri Mutarama 91. Ndi mu bantu babitangaje twerekana yuko ikibazo gikomeye kurusha uko ariho batubwira ko ari ngombwa ko hatekerezwa ukuntu baganira aho kugira ngo bajye gukindana ibitego. Ntabwo rero mpamya kose twabaye mu Kigali kiniki, amakuru uko twagiye tuyaboneye ngo twarayatangazaga tukayasesengura. Ndi no mu bantu batangaje amafoto yerekanaga abantu b'ibyumba bari bishwe baboheye mu mugongo, nerekana ko abo bantu amafoto ndibaza ko mu binyamakuru byo mu Rwanda hari ndi mu bayatangaje ba mbere, nerekana yuko abo bantu bishwe na FPR Inkotanyi. Nkanibutsa ko ubwo buryo abo bantu bishwemo ko ari bwo buryo n'abantu bicwagamo muri Uganda mu ntambara yagejeje Museveni ku butegetsi. Ibyo ndi mu bantu bagiye babyandika ku buryo umuntu atavuga ko nari mbogamye kuva ibintu bitangira, cyangwa se ko nagiye nanga kuvugisha ukuri ku bintu nabonaga. Nagerageje kuvugisha nkurikije amahirwe nagiraga yo kukwegera, yo kugira ngo nyine negera ahubwo kuri kandi ntabwo ari menshi cyane. Hari izemeraga ko tujya mu birindiro byazo, izemeraga ko tujya ku rugamba nyine aho rwaberaga ntabwo babyemeraga, kandi kujyaho inkotanyi z'ibyasaba ko umuntu akinyerera mu cyama akanyura za Nairobi akanyura Uganda akamanuka akaza mu majyaruguru y'u Rwanda kongera agasubira muri iyo nzira ruguru n'ubwo bw'amafaranga nta twari tunafite bwo kuba twipana kwa twe. Reka rero tubandanye noneho werekanye yuko nta wakingiye ikibaba, werekanye neko FPR Inkotanyi nabo mu ikubitiro hari abo bagiye bica baboheye abantu inyuma, kandi ari uburyo bwakoreshwaga n'inyeshyamba zo muri Uganda, amabi ya FPR Inkotanyi wayadumyeho agatoki. Reka noneho nkubaze aho ngaho ibyumba ko wabaye mu zo nkambi barimo kureshya nyine bajya gushyiraho guverinoma, mbere yo kuva muri iyo nkambi ko ibyumba hari giti abantu benshi bahiciye abantu benshi cyane ngo na Kagame yarasiye mu ruhame aho ngaho ibyumba, ushobora ko hari abantu bavuga bati Sixberry ibyumba nawe yafatanyije ahubwo nabicanye, abo bantu babasubiza iki? Abantu bavuga bati Sixberry yanga gutanga amakuru, yanga gutanga ubuhamya, kandi azi abantu bashore bakajya kwica hari ibyumba, we yaratumbirije kugira ngo azajye kwicara hariya mu ntebe yo mu rugwiriro n'ahandi hose. Nta bintu wabonye bidasanzwe FPR Inkotanyi yakoreye ibyumba igihe wari uriyo? Ndi ibyumba nabonye ko Inkotanyi zisha abantu, narabibonye bifite ubuhamya bwinshi cyane, ndetse nanavugishije ukuri nanjye ubwanjye bari bagiye kunyica. Najyanywe hamwe n'abandi bantu, njyanwa aho ahantu hahuze yafatwa amazu, ndibaza y'umushinga witwaga niba ari Delivam, ntabwo nibuka neza izina ry'uwo mushinga wakoreraga aho ngaho mu mujyi wa Byumba. Nanjye najyanywe kandi ngiye kwicwa ahantu rwose
hari abantu b'abasore bakoraga ku kazi bumva radio RTLM ibashyushye ubwonko abantu nahasanze nabo bari baboshye rwose buryo bakubitwa gudufuni bakicwa ibyo rero kuba narabibonye ibyumba narabibonye koko nanahageze ndetse hashize iminsi mikeya abantu barasiye muri stade y'ibyumba abantu barasiye muri stade y'ibyumba ku buryo n'ubuhamya twabonaga bwo abaturage bari batuye aho ngaho nyine bake cyane barokotse muri abo baturage baravuga bati abantu barashize bati natwe hano ntituzi niba tutazicirwa hangaha icyo kintu cyari gihari byuko kuba rero bavuga ngo ntabwo ntanga amakuru mu byukuri ibyo nabonye icyo gihe haraho nagiye ngira amahirwe yo kubivugaho kandi no kuba nabitangaho ubuhamya nabutanga rwose ubuhamya bunonosoye ntabwo ari ikintu nahishe kuko ni ibintu nabonye kuba rero narabibonye ko inkotanyi zishe abantu icyo gihe hanyuma nkakorana nazo ahubwo ni nabyo abantu bajyaga bavuga ati ni gute mwabonye ko inkotanyi zicaga abantu mukarenga mugakorana nazo icyo gihe ndibyumva kimwe n'abandi bantu bari ibyumba nyine aho ngaho mu nkotanyi abantu bitwaga abanyapolitiki bari bahari twakoze twari twishyize hamwe dukora itsinda ryaganiraga n'ubuyobozi bwa FPR inkotanyi turigezaho ibibazo twabonaga muri ibyo bibazo harimo n'ibyo bintu by'ubwicanyi ariko icyo gihe abo twavugishaga harimo na Kagame kuko nawe yagiye aza kutureba aho twari turi mu twavugishaga icyo kibazo twarakivugaga cy'uko bariho bica abantu bo bakavuga ngo ntabwo ariyo politiki bafite yo kwica abantu ngo ni abantu barakaye kubera ko abatutsi bariho bakorerwa jenoside mu gihugu ngo ku buryo rero nk'abana bafite imbunda iyo bageze mu bantu ngo haba hari ako kantu mbese ko gushaka kwihorera ngo ku buryo rero bavuga bati turiho turarwana n'umwanzi niko bavugaga nyine ku rugamba bari bariho turarwana n'umwanzi kandi noneho tukaba tugomba no kugira ngo tunarwane na bamwe muri twebwe bashaka guhora noneho bakavuga bati nta kuntu ibyo mudusaba ntibishoboka ko twaba turi ku rugamba n'umwanzi umwanzi uriho wica abatutsi hirya no hino mu gihugu ngo noneho tube turiho tunarwana na bamwe muri twebwe bakeya bariho bashaka kugenda bihorera nuko nk'uko ibintu byavugwaga ku buryo wasangaga bumvikanisha yuko ikibazo gihari n'abantu ni nk'izatari ziriho zikora ibyo zishaka kandi bakanavuga ko bazihana icyo nzi ni uko hari ahantu Kagame yagiye ategeka yuko nk'abasirikare babaga bakoze ibintu mu baturage cyane cyane ko ubwo nababaga bakoze ibintu bitagenwe bitari byategurwa babashyiraga ku giti imbere y'abantu naho babikoreye bakabarashyira aho ngaho hari abasirikare bagiye baraswa muri ubwo buryo noneho akavuga ati igihe bati ibyo menye iyo abantu bakoze ibintu atari ibintu byari muri gahunda mbashyira imbere y'abandi bakaraswa bikaba byumvikanisha ko mu by'ukuri abakoraga imirimo y'ubwicanyi cyane cyane imirimo wabonaga yakozwe mu buryo yateguwe byo byabaga ari ibintu koko byaturutse ibukuru bikaba bigaragaza nyine ko ubwo bushake bwo kugira ngo bice abantu bwari buhari kandi ko bwabaga bufite inzego bwagiye bunyuramo kuko babikoraga bitanyuze muri ayo mayira bararaswaga rwose kimwe n'abafataga abagore ku ngufu hari igihe barasirwaga aho ngaho mu ruhame imbere y'abantu bakaraswa ikibazo kikaba kirangiriye aho ngaho ibyo barabikoraga ariko kuba rero twaragiye muri leta icyo gihe mpamye ko abantu benshi twari kumwe ibyumba muri kiriya gihe kiriya ntambwe abantu benshi twari turi kumwe cyane cyane abantu b'ubwoko bw'abahutu ndetse n'abatutsi bari muri b'abanyapolitiki bari baraturutse mu gihugu imbere hari icyo kintu cy'uko twibeshyaga ko dushobora kugira uruhare mu guhagarika ubwicanyi twabonaga bukorwa n'inkotanyi tukanibeshya ko twashobora guhagarika ubwo bwicanyi bwo guhora ariko nanahamya ko induru yavugijwe n'abantu b'abahutu bari muri leta yitwaga iy'ubumwe kiriya gihe induru abo bantu bagiye bavuza nagiye no mu nama z'abaminisitiri kiriya gihe nk'uko nabivugaga muri izo nama byari amashyiranira abantu nk'abanyakwigenda Sendashonga babaga buri gihe bafite amaraporo atabarika yerekana abantu babaga bishwe hirya no hino mu gihugu ku buryo byageze ubwo rwose ashwana na Kagame ku mugaragaro mu nama y'abaminisitiri
avuga ati sinumva ukuntu waba uyobora ingabo zikirwa zica abantu ukavuga ngo ni izatanye n'izatanye kandi bigaragara ko ubuyobozi bw'ingabo bufitemo uruhare ibintu nk'ibi byagiye bivugwa mu nama z'abaminisitiri ku buryo rero abantu bo mu bwoko bw'abahutu bari muri iriya leta nkeka ko benshi bagerageje uko bashoboye kugira ngo bavuge bati nimusigeho mwemera nk'abo mumaze gutsinda icyo kintu cyarakozwe rwose kandi kwa kigitsi ntegura kino kiganiro nyine mbere abumvisha ikiganiro cya mbere harimo umwe wambwiye ati urateganya kuzakora ikiganiro cya kabiri ariko nuba bishoboka ugeze ku bya politike uzambarize Sixberry Musanga Mfura zaduhe ubuhamya ati nge nari ibyumba uzamumbarize umuntu bita Mbabaje nde azi uko yishwe ashobora kuzafasha abantu b'umuryango wa Mbabaje nde ko mbizi neza yuko aho bagiye kumutsinda bamanukanye kandi na Sixberry umuntu gira uko umuhumuriza niba hari ikintu uzi uzatanga ubuhamya kuri uwo Mbabaje nde hanyuma noneho twigire ku bya politike umaje kwinjira na FPR Inkotanyi na yuko rwose ikibazo icyicwa rya Mbabaje nde nkizi kubera ko bwa mbere Mbabaje nde bamutwara baradutwaranye baradutwaranye batujyana nyine aho hantu mvuga bashaka kutwicira turagenda tujyayo noneho mpageze ubwo nyine inkuru yahise ikwira bati Musanga Mfura baramujyanye hahita haza icyo gihe nyine hari hayoborwa Denis Karera igihe yari kapiteni ndibaza niwe wayoboraga aho ngaho ibyumba aho twari turi Denis Karera noneho muri DMA nyine mu mutwe wo kwica abantu harimo n'abitwaga ba Mbayire Alphonse icyo gihe bamaze nyine bivuzwe yuko banjyanye bahise harabahise baza bavuga bati mugende mu mugarure ndagaruka icyo twakoze icyo nakoze naraje mvugana n'abandi bantu bari bahari navuga ko n'abantu b'abanyapolitiki n'ubundi kuko nyuma yaho banakomeje politiki bagira n'imirimo ikomeye muri leta ikibazo cya Mbabaje nde nta nubwo ari we wenyine n'abandi bose bari barafashwe kuko abantu bari barize b'abahutu bamwe na bamwe barabatwaraga icyo kibazo twarakivuze turakivuga dusaba abari bashinzwe aho ngaho ibyumba harimo Denis Karera nari izinde nabo yarahari tubasaba yuko badushakira ubuyobozi bwa FPR Inkotanyi tukaganira ku bibazo byari bihari cyane cyane ko tutari tunazi icyo nandavuga nuko natwe twari tunafite n'ubwo tutanazi uko kuntu bagenda batoratora abantu bizagarukira hehe ese bizakomeza gutyo icyo navuga kene nuko nari nanyuze tuva i Kigali tujya ibyumba twanyuze ahantu ikabuye ahantu bitaga DP na ahantu hari ubworozi hari imishinga y'ubworozi aho hantu naho hari ikintu rwose cyo gutoratoranya abantu b'abagabo b'abahutu hari ahantu babajyanaga bagahita babikira ngo bakubita udufuni bakabuhaga kubita udufuni ku buryo amakuru twazamukanye tuva aho tujya ibyumba yari amakuru ateye agahinda cyane ku buryo nta muntu wumva icyo nagihamye ko nta muntu w'umugabo wari wizeye yuko azahava amahoro w'umuhutu abantu bari bikanje abantu bari bikanje icyo kintu ndakizi ku buryo rero nta wari uzi ubu bwicanyi aho buzagarukira nta wari uhari bivuze yuko abantu bavuga yuko uwo muntu yarambwiye ati Sixberry ashobora kuba ari mu batanze uwo Mbabaje nde ati kandi ni umuntu bari baziranye ugize bivuge yuko rero wowe ayo maraso ntagwa kubarwaho uwo bivuga gutyo yaba yibeshye agize icyo avuga ko Musanga Mfura yaba yarabigizemo uruhare kubera ko ntabwo nari kubigiramo uruhare ngo njyanwe hamwe nawe tugende tuboshye ntabwo mwagiye muboshye ariko wowe uragaruka naragarutse ariko nagarutse kubera amahirwe nagize y'abantu yenda bashobora kuba bara kuko ndibuka ko icyo gihe banatujyanye tunyura ahantu hari icyicaro gikuru aho ibyumba nyine cy'ubuyobozi bwa FPR Inkotanyi ahantu hari ubuyobozi bw'ingabo aho ngaho nanone hari mbese unyuze mu gakombo ugana hirya
hari abantu bari banzi kandi bari bazi ko nicyo cyagukijije ikibazo cyanjye gishobora no gusakuza cyane ku buryo rero abari bantanze icyo gihe abari bantanze ntabwo bashaka kungaruka hanyuma rero kuba icyo gihe cyo navuga nuko abantu batoratorwaga buri munsi ntabwo abantu batoratorwaga buri munsi ku buryo ahubwo icyo gihe tumaze no kuvugana n'ubuyobozi bwa FPR Inkotanyi n'ikibazo cya mbabaje nde twakivuzemo ku buryo hari abantu bari baratwaye kuko baragarutse batwara n'umugore n'abana hari abantu bari baratwaye bandi icyo gihe tubajije abari bakiri ibyumva batarababishe cyangwa batarabajyanye ahandi barabagaruye babahaye ikihe gisubizo kuri mbabaje nde icyo gihe tubibaza abo twabibajije Kagame yaraje ari kumenya n'ubuyobozi bundi bw'Inkotanyi tuvuga ikibazo cy'abantu bari bashimutwa icyo gihe ndetse na Seth Sendashonga yarahari n'ikibazo cy'Mbabaje nde twakivuzeho bakomokaga hamwe ku Kibuye noneho bavuga ko ibyo bintu bikwiye gukurikiranwa noneho ngo bakagira haba hari ibyo abantu bakoze bazabazwa bigasobanuka ariko abantu ntibari gitemu urupfu buryo niko batubwiye bongera ikibazo cy'abantu ariho bakita batanga abandi ko icyo kibazo gihari ariko ko bariho bagikurikirana bavuga bati twebwe turi ku rugamba abantu bari inyuma ibyo bariho bakora ntabwo tuba tubizi ibyo tumenye tuzatubikurikirana kandi tubibonere ibisubizo kuba rero bambabaje nde barabatwaye kimwe n'abandi benshi cyane batwaye ibyumba bakabica uwavuga ngo abantu batanzwe na kana burya yaba yibeshye kubera ko icyo nabonaga ibyumba twahageze uwo mwuka wo gutoratora abantu benshi b'abahutu bize uwo mwuka wari uhari kandi byariho bikorwa abantu barokotse icyo gihe ni abantu bavuga ko ari abanyapolitiki kuko icyo gihe twagize inzu tujya kubamo y'abantu bari abanyapolitiki cyangwa n'abandi bavuga ko ari abanyapolitiki tugira igipande tujya kubamo tuva muri rubanda hari abandi baturage ariko kugenda byarakomeje kugeza tuvuye ibyumba biranakomeza turi n'i Kigali kuba rero umuntu avuga ati bari bagiye kubicana ntiyapfa none niwe mutanze ureba ibintu gutyo ndibaza ko ari umuntu utareba ibintu neza ngo ashishoze ngo narebe mbese ibyumba mu by'ukuri turi icyo gihe twe twari iki twari dufite ubuhe bushobozi bwahehe bara batangiye byaraho ngaho turi nka ziba ziri kuri abatwari zikeneye zitegereje kugira kubagwa nuko twari tumeze turi kuba kumva ngo umuntu watitiraga ngo yatanze kanaka yagize gute yaba yibeshye cyane kuko ikintu nabonye ibyumba cyari gihari n'abandi bantu b'abacikacumu b'abahutu bari bariyo bashobora kwemeza nuko umuntu w'umuhutu wari uhari yarize cyari ikibazo abarokotse n'imbarwa nuko rero abarokotse n'imbarwa nanumvise icyo gihe tubaza ikintu tubaza ibyambabaje nde nanasobanura ku buryo n'abantu bibaza ibyo ngibyo nabo umuntu yabasobanurira icyo gihe kuko ikibazo cy'Mbabaje nde twarakibajije nyuma baza kuvuga ngo hari ukuntu ngo ise Mbabaje nde ngo hari ukuntu ngo bahuguje isambu umugabo w'umututsi ngo bari baturanye ngo buriya ngo ni abantu bene wo ngo bakomoka iyo ngiyo bariho bamukurikirana bakomoka Kibuye bageze ibyumba gute kuza gukurikirana umuntu gutya bakomoka iyo bagiye mu Nkotanyi bari mu Nkotanyi nyine bazi abantu babizi hari abantu bari baragiye mu Nkotanyi baturutse imihanda yose mu gihugu kandi naho twari turi ahabaga hari abantu benshi iteka habaga hari n'abantu bakoreraga DMI cyangwa bari n'abakada babaga bakomoka mu duce twose tw'u Rwanda kuko nibo bafashaga mu by'ukuri na DMI kugenda imenya abantu ababaga bafite ibyo bakekwaho ababaga bafite ibyo bashinjwa abo bantu bakomokaga muri utwo duce nibo bakoreshaga bababaza bati uwo mwaba mufite ikintu muzi uwo ari we wese mutubwire ibyo bintu rero kuvuga ngo nyine bavugaga ko ngo Mbabaje nde ngo hari ikibazo nk'icyo ngicyo cyabaye kubyo twe twaranabaje tutari ko se niyo byaba byarabaye ise akaba yaragiranye ikibazo n'umuturanyi w'umututsi yenda ikibazo cy'isambu
byaba bihuriye hehe n'umwana wabo wari mu miryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwamo. Icyo kintu twabaje kumugaragara ku buryo abantu twari kumwaho ngaho navugamo abantu nkaba abakiriho nkaba ministre Rugendera Mariko aracyaba mu Rwanda, navugamo naba nuwari ministre na ministre Joseph Nsengimana ni umututsi yari muri PL nawe icyo gihe twari kumwaho ngaho, harimo n'abantu ba nawe yabaye ministre Higiro Prosperi, abo n'abantu twari kumwe n'abantu ba bariya ba Hamidu babaye ndumva yarabaye yabaye wungirije umuyobozi w'inteko y'abadepite, yigeze kuba ndumva yarigeze kuba vice president wayo. Abo bose twari kumwe kandi ibyo bose twari bibaje na bariya bana y'inzira twari kumwe ba bubari joro. Hari abapfuye hari n'abakiriho muri abo bantu ndiho mvuga, abakiriho bazi ko abantu twagiye tubariza nabo bambaje nde barimo, ku buryo rero bakeka ko abantu baba baramutanze yaba ari nk'umuntu utari usobanukiwe n'ibintu byakorwaga na DMI aho ngaho ibyumba aho twari turi n'ibintu bashingiragaho bagenda batoratora abantu babatwara. Gena nahamya ko nkatwe abantu bari bazwi n'abantu b'abanyapolitiki kugira ngo tugire ahantu tujya kuba, yego harimo impande eshatu inyungu eshatu FPR yabikuragamo, abanyamakuru bazaga kuyireba, abanyapolitiki b'abanyaburayi bazaga kubareba, FPR Inkotanyi yerekanaga yuko yo itavangura ko hari n'abantu b'abahutu b'abanyapolitiki bari aho ngaho, ku buryo bazaga bose byanze bikunze barazaga natwe tukaganira. Icyo ni kimwe, icyo cyarabaga byari bikenewe yuko bagira abantu bashyiraho ngaho kugira ngo banerekane yuko koko nta vangure FPR Inkotanyi igira, ko hari n'abahutu yakijije kwidakiza abatutsi bonyine. Icyo kintu cyarabo. Ikindi navuga nuko FPR Inkotanyi imaze kwizera ko izafata leta yari ikeneye n'abantu izafatanya nabo kugira ngo ishyireho leta, cyane cyane ko yari ifashe leta mu gihugu itamenyereye, igiye gufata leta ahantu hakoreshwaga indimi n'uburyo bwo gukora muri leta itari imenyereye ifite uburyo bushya, yari ikeneye ikintu kimeze nk'inzibacyuho mu mikorere yayo, ikaba yari ikeneye abantu bari bazi mu gihugu bahakoreraga harimo abanyapolitiki cyangwa n'abandi bantu bafite ubushobozi butandukanye. Ibyo ngibyo nabyo byari bikeneye. Ikindi nanone nzi ko FPR yangaga yuko aho hantu kuba yenda twaba turi aho mu gice cya FPR tukaba turi ntatane, wa mugani ubwicanyi bwari buhari bwari bwinshi, ikanga yuko hagira abantu bazwi bicwa mu buryo butagenwe buturutse hejuru, bityo tukaba turi ahantu hamwe tukarindirwa hamwe kugira ngo mu by'ukuri bizere ko turi aho bifuza ko tuba. Kandi icyo gihe nk'abashatse kugeza Uganda bavuga bati dufite imiryango iri hanze turashaka se kuba umuntu avuye hano, ntabwo babemereraga ko bagenda, ntabwo bishoboka, ntibabemereraga ko bahava ngo bagende. Ni ukuba ko abantu kuba bari bari aho ngaho ubwisanzure bari bafite ntabwo bwari bwinshi cyane. None Sixbert rero ubuse mu kuva ibyumba nyine mukajya aho mugiye bagiye gushyiraho guverinoma, watubwiye yuko mwari mufite icyizere, ndakoresha amagambo yawe, mufite icyizere yuko mushobora guhindura ibintu, mushobora gutuma ubwo bwicanyi mubona burimo gukorwa n'iki byose, ibintu bishobora ku igihugu, mushobora gutanga umuganda wanyu ibintu bigasubira mu buryo. Tuvugishije ukuri nk'umunyamakuru washishozaga wari yabaga ibintu icyo gihe no kuri urwo rwobo wagarukiyeho, wagiye i Kigali baguha n'iyo myanya, ujya muri iyo myanya yose ufite koko icyo cyizere yuko ibintu bishobora guhinduka, cyangwa byari amabura kindi uvuga uti nanone ni nabyanga bashobora kunsubiza kuri rwa rwobo nkawe ubwawe ku giti cyawe? Icyo nasobanura ni uko tumaze burya umuntu agira ubwoba bukageraho bugashira, byageze ubwo umuntu yavugaga ati uko mbona ibintu biteye hano, twari nka ka kanyoni karitse ku nzira nzapfa nzakira simbizi, ntabwo rwose tunava ibyumba turi n'i Kigali no muri iyo leta ntabwo igiko nabibonye, si n'abahutu gusa n'abatutsi bari basanzwe mu Rwanda cyane bakomotse ahandi hatari muri Uganda, cyane cyane ubwo nibo nagiye ndanumva amakuru yabo icyo gihe, wasangaga abantu batizeye umutekano wabo ijana ku ijana ngo bizere ko
ejejo bundi bazaba bahari nta kibazo cyane cyane ko tumaze kugera Kigali hari abantu bamwe muri twe cyane abandi bantu twabonaga ari inyangamugayo bicwaga mu buryo bigaragara ko byateguwe ntabwo rero umuntu yafite ikizere gihambaye cy'uko nabazakomeza kubaho ariko none twaravuga tuti dufite nitugira amahirwe yo kuba turi mu nzego dushobora kuvugiramo ibintu tuzabivuga tubivuge nibura nibura ubwicanyi bushobora gucisha make bukagabanuka cyangwa se byananirana icyo gihe twari navuga tuti twaribeshyaga tuvuga tuti abantu bari muri leta bashobora mbese badashyigikira ubwo bwicanyi bavuze bati ibi bintu birimo ubwicanyi ntabwo twabigumamo bakanabitangaza twibeshyaga yuko byashoboraga kugira icyo bihindura kandi bikanatuma tutakwicwa gutyo nyine turamutse tugize ubwo butwari bwo gukira ingufu hamwe tukavuga tuti hano hari ubwicanyi ntabwo tubwemera icyo kintu cyari gihari nzi ko bwana Faustin Twagiramungu yabigerageje kugira ngo afatanye n'abandi bantu b'abanyapolitiki bahoze mu Rwanda mbere bagaragaze ko hari ibibazo bikomeye cyane banerekane nyine yuko leta idashobora kuba iyobora igihugu ngo yice abaturage nk'uko yabicaga yaranabitangaje Faustin Twagiramungu ku buryo rero icyo gihe icyo kintu mu mitwe yacu cyari gihari twibeshya yuko ibyo twavugaga iyo nduru twavuzaga byashobora kugira icyo bimara ntabwo waba wayobora iperereza ryo mu gihugu imbere muri kiriya gihe uri umusivili nubwo tutari dufite abakozi bahagije ariko ibyo ari byose amakuru y'abantu bicwaga hirya no hino mu Rwanda hari simpamya ko twabonaga amakuru yose ariko ntiyabuze nka 40-50% % y'amakuru yatugeragaho ayo makuru yatugeragaho byanze bikunze ayo makuru yaravugwaga mu nama y'abaminisitiri ayo makuru yababazwaga Kagame akagira uko agenda yasobanura ariko ibyo byarabazwaga icyo nemeza nuko Kagame kiriya gihe muri 94 no mu gice cya 95 iriya guverinoma yitwaga y'ubumwe ikiriho ndahamya ko yakozweho mbese abantu baramubajije cyane bajijwe ibibazo byinshi cyane na bamwe bari bagize iyo guverinoma ku bijyanye n'ubwicanyi bwakorwaga n'ingabo za APR icyo gihe niko zitwaga n'ubwicanyi bwakorwaga kandi na DMI Kagame ibyo ntiyagiye bibazwa mu nama z'abaminisitiri kugeza ubwo yavuze ati niba ari ibingibi niba inama zigiye kuba imanza zirebana n'ingabo z'igihugu n'ingabo za APR izi nama nzareka kuzizamo hari igihe yigeze kuvuga ibyo ngibyo kubera yuko ibyo bintu yarabibazwaga buri gihe nkahamya ko uko yabibazwaga n'ubwo yarakaraga nibura hari ibyo yavugaga ati musigeho mworoshye mwemurekeyeho niko ntekereza ko iyo nduru ishobora kuba ifite abantu yakijije si benshi ariko ntibuze nabo yakijije ibyo nibyo ikindi nanone nzi nuko mu nama y'abaminisitiri nzi neza ko hari nk'amazina y'abantu yagendaga avugwa kuko n'icyo gihe ndibuka ko hari amaliste twatanze y'abantu bari barashimutse n'iyo zabyumva tuvuga tuti aba bantu bari hehe icyo gihe ndibuka ko muri abo bantu hari abagaragajwe Kagame yaravuze ati ngiye kugikurikira atanga amabwiriza hashize iminsi mike nk'abantu bitwa bamungu akuzwe Canisius bararekurwa n'ubwo wenda nyuma bongeye bagafungwa ariko hari abantu bamwe abari bakiriho barekuwe bararekurwa ariko kurekurwa nanone ucungishijwe ijisho barongeye barafungwa abandi baricwa ariko ndahamya ko icyizere cyo kuba biriya bintu twarabitekerezaga cyari gihari kandi iriya leta ya mbere isenyuka mu by'ukuri icyayisenye ni icyo ngicyo nuko abantu bavuga bati ubu bwicanyi ntabwo bwakomeza gutya ntabwo twaba muri guverinoma abantu bicwa buri munsi hari ihora ritarangira icyo ngicyo cyabayeho ni kimwe mu byatumira guverinoma isenyuka guverinoma yowe na Bwana Twagiramungu hose kandi amakuru Twagiramungu bakoreshaga ni amakuru twabahaga kuko niko kazi twakoraga twebwe ko kumenya amakuru yo mu gihugu hirya no hino ntabwo Twagiramungu wari witeye muri nyine ari minisitiri w'intebe yari kumenya amakuru yabereye hirya no hino mu Rwanda ari aho ngaho inzego ziperereza kandi inzego z'iperereza bya gisirikare ntabwo zashobora kuza kumuha amakuru batabasirikarisha abantu ibyo bintu ntibabizanaga ku buryo amakuru yakoreshwaga n'amakuru twazanaga nkaba mpamya ko
nubwo tutakije byinshi ariko ntitwabuze ibyo dukize. Amakuru mwazanaga naje no kumenya ko hari na mugenzi wawe w'umunyamakuru ntago mvuga izina rye wigeze guha akazi umuha ndetse kuzajya gushakisha ko yahagararira iperereza mu burasirazuba bw'u Rwanda za Kibungo hariya, hanyuma noneho biza kuvukamo ibindi nyine abona atarusyaho agezeyo akabona ahubwo ntacyo ari cyo umusivile ntago hari aho atemere kugera, hari n'ibyo atemere kuvuga, ageze aho ngaho abivamo arabisezera ntago muvuga ubwo ngubwo n'ukeneye nzabikubwira. No kuvuga nayo mwabonaga yazaga mukayakoresha icyo mugomba kuyakoresha koko ibyakoze akazi gakomeye gutabaza mu mahanga, niyo nduru mwavuzaga Faustin Twagiramungu yarabivuze inshuro nyinshi, Cetse Ndashonga yarabivuze, abo bantu n'abantu bo gushimirwa, namwe mwakoreraga mu kinyegero niko tubivuga, buriya mwakoze akazi muri icyo gihe nyine cyo kujya muzamura ayo makuru mukayaha Faustin Twagiramungu akagenda akavuga agasakuza cyangwa Cetse Ndashonga, namwe urwo ruhari mwararugize, ariko ubushobozi mwari mufite tudahishanye bwari mbarwa kubera yuko umusivile ntago yajya kubwira umusirikare ngo genda uzampe amakuru uko hari ikibungo bagandaguye abantu n'iki byose, watubwiza ukuri ukatubwira ko waje kuyobora iperereza nyine ubwo twatarutse nyine, ariko baje kuguha yo pose uwo mwanya wo gushingwa iperereza kandi uri umusivile, washoboraga kuba wakwifashisha bamwe mu basirikare ukabasaba ati ko numvishiye ubwicanyi bwabereye aho ngaho mwatubwira uko byagenze ukabibona koko? Icyo navuga cya mbere akazi mu by'ukuri iyo mufite cyane cyane nk'akazi k'iperereza uko gakorwa, hari namwe mwubaka uburyo mushobora gutora ukubonamo amakuru, ntabwo amakuru yose muyatahura cyane cyane iyo abantu bariho bakora ibikorwa bibi aribo nyine abakora ibyo bikorwa bibi badashobora no kubaha nayo makuru ajyanye n'ibyo bikorwa. Ikindi ni u Rwanda uko byari biteye icyo gihe nyuma y'intambara, ntabwo washobora kuvugana n'abasirikare batoya hari ubuyobozi bw'ingabo. Ni ukuvuga niba ingabo hari abasirikare bishe abantu nko mu karere tuvuge k'Umutara cyangwa se akarere ka Bunyambiriri n'urugero, ntabwo genda uvugane n'aba basirikare bari aho ngaho cyangwa n'abantu bacu abakozi bakorera iperereza bajye gutara nyine kuvugana n'abantu nk'abo bashaka ayo makuru batabanje kunyura ku buyobozi bw'izo ngabo. Ni ukuvuga mwagomba kuvugana n'abantu bashinzwe ingabo mu karere kose mbere y'uko mugende mukazagira ahandi hasi mukaba mwanahagera mukanavugana nabo abantu bigishijwe ibyo baza kuvuga. Ariko rero iyo burya mutabona amakuru menshi, amakuru ajyanye n'ubwicanyi bw'abaturage burya murayabona, ukuntu muyabona nta bapfira gushira ntihabura abantu bacika ku icumu, kandi abantu bacika ku icumu ahantu hose bakeka ko banyuza inkuru ikaba yagirira akamaro abasigaye baragerageza ya nkuru ikahajya yagenda ikanyongwa, ariko iyo nkuru iragenda ikahagera. Amakuru rero kuba tutari kubona amakuru nk'aya basirikare, burya natwe hari n'amakuru twari kubona n'abasirikare batashobora kubona. Abo basirikare abari babayoboye hafi ya bose cyangwa bose icyo gihe barabatutsi, kugira ngo bazabone amakuru mu Bahutu ntabwo byari byoroshye. Ayo bashobora kubona bayabonaga abantu bashyize kuri gatuna mbwenu baboshye cyangwa se bafite yicwa rubozo bariho bakoreshwa, nabwo amakuru abantu babona bariho bakoresha ubwo buryo ayo makuru ntiwayizeraho ukuri, n'uyakire nawe ntayizera kuri, kubera ko tuzi ko uwari wese uri gukorerwa iyicwa rubozo rirababaza, umuntu uwari wese uriho urikorerwa ashobora no kuvuga ikintu abona wifuza kugira ngo arebe ko warekeraho mugirira nabi. Ku buryo rero burya nubwo abantu bavuga bati bariya bari abasivile nta makuru bari kubona, hari amakuru twashoboraga kubona abasirikare batashoboraga kubona, kimwe n'uko nabo hari amakuru babonaga tutashoboraga kubona. Ariko cyane cyane icyo nahamya n'uko amakuru nkanjye amakuru kuba yenda icyo umuntu yavuga ntari gushobora, ntabwo nari mfite ubushobozi bwo kugira ngo mbe nabuza ubwo bwicanyi njyewe ubwanjye ngo mvuge ni
uri kubukora kanaka cyangwa leta na koloneli ka major kanaka uri wica abantu wicisha abantu hariya ngo ngiye nibe namufata ubwo bushobozi ntabwo nari mfite ariko kuba nabikoraho za raporo byo narabikoze narabikoze kandi abaturage amakuru barayaduhaga amakuru bayaduhaga ntabwo amakuru yigeze abura y'ubwicanyi bwari bukorwa kiriya gihe ni nayo mpamvu niriya guverinoma nyine mvuga ko yasenyutse isenyuka kubera amakuru yabonekaga agaragaza ubwicanyi bwari bukorwa mu gihugu hose kandi bigaragara ko bukorwa atari impanuka ko bapfuwe icyo ngicyo cyari gihari kandi kuvuga rero ngo amakuru ntabwo twari kuyabona ni ukwibeshya kubera ko icya mbere ikindi navuga abaturage babaga bavuga bati hari ibiro by'iperereza ibiriho bibera hano yenda abategetsi bakuru ntabwo babizi abaturage bakora uko bashoboye kugira ngo amakuru bayohereze agira uburyo tugeraho twebwe akazi kacu kwari kugira ngo dushyireho utuntu twa antene n'ubundi buryo kugira ngo amakuru agira hano agenda anyura atugereho ako kazi twaragakoraga ayo makuru yarazaga ikindi noneho no kuba abaturage hari hamaze kuba genocide yakorewe abatutsi mu gihugu hose noneho haza kubona ibikorwa byo guhora byariho bikorerwa abahutu noneho nk'abahutu mu gihugu hirya no hino bazi ko nkange narimo nari no mu iperereza kandi n'umuhutu bazi ko muri guverinoma harimo n'abantu b'abahutu bakoraga uko bashoboye kugira ngo batugezeho amakuru anyuranye avuga ati ibyo turiho dukorerwa ntabwo ari byo nta bantu twishe ariko turiho turicwa ibyo bintu n'ayo makuru twarayavunaga kuba tutarashoboye kugira icyo dukora birumvikana nta ntege twari dufite ariko kuba amakuru twarayabonye kuba amakuru twayasangije abandi kuba ayo makuru yaravuzwe muri leta ibyo ngibyo byarakozwe reka twazabijyaho impaka kuko ayo mwabonye ni make kuko naguha nk'ingero zifatika nk'iwacu narindi iwacu hariya za murambi za kiziguro hariya za muhura n'iki byose niba hari amaraporo wigeze ukora muri ako gace afatika uzayampe tuyajyeho impaka nkubwire ukuntu mwabonaga mugize amahirwe mukabona duke cyane kuko hari byinshi buriya mutigeze mubona ntitwirengagize ariko nta bakozi mwari mufite babizobereyemo nta bushobozi bwa mouvement de déplacement mwari mufite buhagije hanyuma noneho nicyo kintu cyo abo wenda mwohereje hirya no hino nabo bagenda bikandagira barebana n'abo basirikare n'iki byose twazabicukumbura tukavuga tuti agatonyanga mwabonye ahubwo kakoze iki nicyo mvuga yuko hari icyo kafashijeho abantu biramenyekana ibintu birimo gukorwa nabyo byatumye nyine iriya guverinoma y'abaringa y'ubumwe bw'abanyarwanda ihirima burundu reka noneho twigire rero gato navuga mbere yo gukomeza navuga yuko hari abantu bavuga bati nta amakuru mwamenye yari ubusabu usugereranije n'ibintu byabaga mu gihugu icyo ngicyo ni ukuri ariko rero nanone burya nk'akazi ko mu iperereza uko byari bimeze iyo mubonye amakuru agaragaza yuko ibiriho bikorwa atari impanuka atari ibintu biriho bikorwa n'izatarinya ari ibintu biriho bikorwa mu buryo buteguwe mukagaragaza noneho mukareba ukuntu ibyo bintu biriho bibera mu gihugu hirya no hino hari n'ibintu mukora mwerekana munajanisha munareba ukuntu biriho bikorwa n'intera bifite mukavuga muti dukurikije ibyo turiho tubona ubu bwicanyi mu rwego rugeze aha ngaha ibyo nabyo murabikora buryo ku buryo rero ntabwo twari kubona amakuru amenya abantu bishwe bose ngo tumenye ayo mazina yabo naho biciwe hose n'uburyo biciwe ibyo ntabwo byashobokaga ndibaza ko na nyuma yenda igihugu nikigira imana kikagira amahoro n'abazakora ayo maperereza ntabwo amakuru yose bazayatohoza cyane cyane ko n'igihe kizaba kiriho kigenda ababonye ibintu bariho bagenda banasaza bagenda barenga ariko makuru twabonye nibura yashobora kugaragaza intera ibyo bintu bifite ayo makuru akagaragaza ko ibyo bintu biriho bikorwa mu buryo buteguye ayo makuru akagaragaza ko ibyo bintu biri mu gihugu cyose kandi ko nyine bikanagaragara ko bizanakomeza mu makuru twari dufite ibi byaragaragaraga kandi byari bikomeye cyane reka noneho rero ubwo twageze kuri cya gice cya politiki nyine ikinyamakuru Isibo nta nubwo wigeze ugishyingura reka tubivugeho ubwo nyine
cyaheze ni muri ba baturage nyine bakeneye kuzahabwa icyubahiro bgashingurwa nabo 6Berry na urumva yuko wagitereye aho ngaho bahitse bakujyana mu bindi uragenda n'ikinyamakuru ntago twavuga ko wagishinguye rwose kiracyari hahandi bagikubitiye agafuni kiraho ngaho uko ruko ngo byagenze ikinyamakuru cyaguye aho ngaho ntawe kigeze buriya tuzagira umwanya rero wenda dushingure abo bantu bose batigeze bashingurwa mu cyubahiro no kubaririra no kubaririra ubwo ni ikinyamakuru nacyo nyine isiyo tuzakiririra turirire n'abagikozemo bose nyine n'imiryango yabo yose tuzabireba hanyuma noneho rero ukoze akazi kawe muri ya guverinoma nyine wakozemo imirimo itandukanye cyane cyane ariko uhuzweho n'uwo nguwo nyine w'iperereza nubwo watubwiye mu ikubitiro ko wabaye umuvugizi w'iriya guverinoma wandika amaraporo menshi nyuma bamaje rero mumaje kubona yuko mutarusyaho muri groupe y'abantu babaye inkwakuzi we na Seth Sendashonga na Faustin Twagiramungu na Nkuri Ingoma Jean Baptiste niba hari undi nibeshyeho waza kumbwira mufata inzira yo gusezera muri iriya guverinoma muhita noneho mujya no mu nzira y'ubuhungiro mugeze mu nzira y'ubuhungiro mwabanje mu bihugu bitandukanye noneho icyo nshobora kuvugaho nuko mwagezaho noneho umushinga n'ishyaka kandi bikiri bishyashya mutarahumeka mukijijwe n'amaguru muhita mushinga n'ishyaka mwebwe na Seth Sendashonga ibyo bintu wabitubwira gute ko muhunze mutarashira impumu ko muhise noneho mwihutira gushinga ishyaka kandi babarasibitse byari ngo twahunze ibintu kubera ko twabonaga bimeze nabi bitari mu nzira twatekerezaga kandi tukabona ko ibyo FPR inkotanyi yigishaga ntaho byari bihuriye n'ibyo yakoraga noneho duhunga tuvuga tuti ibintu tubonye kugenda tukicecekera ntidushyireho uburyo bwo kugira ngo tuhangane nabyo ku mugaragaro byaba ari nko kugambanira abantu bituma rero tugira icyo kintu uwo muhati wo kugira ngo dushyireho ishyaka rya politiki ryo kugira ngo rihangane na FPR inkotanyi kwerekana cyane cyane ukuri ku bintu byaberaga mu gihugu twari tukimara kuvayo tunerekana mu by'ukuri ibintu propaganda yakorwaga na FPR inkotanyi ibeshya arapanga ari n'abaturage kandi mu by'ukuri bigaragara ko imikorere yayo ari iyindi kugira umutwe wa politiki byari ngombwa kugira ngo tugire uruvugiro aho kugira ngo buri wese ajye avuga ibintu uko abyumva cyangwa se uko abibona ku giti cye byari ngombwa tugire kuvuga tubivugiramo kandi tukavuga turi abantu tugaragaza ko ibintu tuvuga ari ibintu tuvuyemo ibintu twakurikiranye neza uwo mutwe wa politiki mbega utwibutsa twashinze FRD ni Force de Resistance pour la Démocratie turi kumwe na nyakwigendera Seth Sendashonga waje kwicwa n'inkotanyi tukimara no kuwushinga ahubwo inkotanyi zashatse kumwicira i Nairobi baramurashe baramuhusha ubwo hari muri 96 noneho ariko muri 98 baza kumwica aranuguka twashinze rero uwo mutwe turi kumwe na nyakwigendera Seth Sendashonga harimo na Bwana Faustin Twagiramungu harimo Bwana Eugene Ndahayo harimo na Bwana Jean Baptiste Nkuri Ingoma n'abandi nkuko twari tuvuye i Kigali rwose muri iriya guverinoma yitwaga y'ubumwe twahurije ibitekerezo hamwe dushinga umuryango wa politiki icyo gihe uwo muryango wa politiki rero ntiwateye kabiri hanyuma noneho muhita niba mwararambagije cyangwa mwararambagijwe hanyuma noneho mwihuza n'indi miryango navuga itatu ni mwebwe mwaje kubyara FD Inkingi donc ubwo ngubwo mwebwe mwari Force de Resistance Démocratique hanyuma noneho hazaho ADR Isangano Alliance Démocratique Rwandaise hanyuma noneho haza Rassemblement Républicain pour la Démocratie au Rwanda ariyo RDR
hanyuma muza kwihuza muza kubyara FDI inkingi byagenze gute kugira ngo mwihuze mwari mwasangaga abo bantu ko hari harimo abantu ndetse navuga batigeze bagirana na barebana n'igitsure na FPR inkotanyi ahubwo FPR inkotanyi yabarashe ibitsi barimo kuyihunga byabaye urugendo rutoroshye kugira ngo mwumvikanishe yuko mutaje kuneka cyangwa mutaje kubarasa noneho mu gatuza icyo navuga mu byukuri iyo miryango itatu yashinze FDI inkingi burya harimo nyine FRD ntabwo ariko ngo ntiyateye kabiri ahubwo FRD yari irimo hakabamo na ADR nayo yari igizwe mu by'ukuri buriya muri FRD hari igihe twagize ibyo tunyuranyaho nyuma y'urupfu rwa nyakwigendera Sitse Ndashonga tugira FRD tunagira n'uwo muryango witwaga ADR cyane cyane kugwa hari n'abandi bantu bashya bari banajemo noneho rero abo iyo miryango yombi FRD na ADR mu by'ukuri ADR bamwe mu bari bayigize bakomokaga kuri FRD navugamo nanjye ubwanjye nari muri ADR icyo gihe isangano hamwe na ba Dr Jean Baptiste Mberabahizi nyine twafatanije ahubwo navuga ko twari nk'umuryango umwe dufatanya na RD noneho dukora FD inkingi nuko nkuko byagenze kuba rero twarumvikanye icyo gihe byari ngombwa hari ubushake bwo kugira ngo abantu bashyira imbaraga hamwe cyane cyane ko twaravuga tuti mu Rwanda ubwicanyi bwabaye bwaba bwibasiye abatutsi cyane ubwicanyi buriho bwibasira abahutu birakorwa kubera ko abantu batihanganirana abantu badashaka gufatanya abantu badashaka gushyira hamwe rero twaravuze tuti tuganire turebe icyo dushobora guhuriraho ariko abantu bagize uruhare mu bwicanyi ubwo ari bwo bwose bwo kugira uruhare muri ibi ibyo bintu twabiganiriyeho kumvikana yuko nyine tujye gukora umuryango wa politiki duhuriyeho uwo muryango rero wubaka muri ubwo buryo byumvikana ko haje abantu bafite imyumvire cyane cyane imyumvire yasaga naho yegeranye n'ingoma ya Juvenal Habyarimana hakaba n'indi myumvire y'abandi bantu bitwaga nk'ibyitso abantu bitwaga ko bakoranye n'inkotanyi tukavuga rero tuti ni byiza ko u Rwanda duharanira ni rumwe turebe niba dushobora kuvuga rumwe tukumvikana ku mushinga abanyarwanda bahuriramo bakawibonamo noneho bagaharanira ku bintu bihinduka mu gihugu babona ari inyungu za buri wese icyo kigamijwe icyo gihe none se Sixberry umunyamakuru isibo wari ugifite kwinjira muri ibi byose isibo ryawe wumvaga koko ugomba kugumiza guhanyanyaza ukavuga ati tuzashora isibo abantu bave muri zo force de resistance abandi bave hehe koko mwose mushore ku kibumbiro kimwe nk'umunyamakuru ntago byari biguhagije kubona yuko ibyo mwanyuzemo muri MDR amajogi na power hanyuma noneho nandi mashyaka ya zaperi ni byose byagiye bicikamo ibice n'iki byose ukagira niriya niriya shusho mbi cyane ya FPR inkotanyi yakurambagije ntumarane nayo kabiri ndetse utarava no utarava ntago navuga niba ubwo wari wakanarongowe wari utarambikwa n'imyenda yo kurongorwa ugeze hanze ubonye ushinze ibyo ngibyo nabo mushoboye guhunga murongeye mugiye mu bindi nkawe nk'umunyamakuru ndashaka kuvuga umunyamakuru niho twaterewe duhera ni ukuvuga ya esprit journalistique bwa bundi bwo gucengera bwo kuvuga ati bariya abantu nabareka kuko ntago duhuje ndabona yuko bagize ahubwo nkaba ijisho ryabo nkaba nakongera nkafata ikaramu yanjye nkabacatura bose ntawe ndebe ikijisho nta n'uwo nkingiye ikibaba yari yagukamutsemo burundu icyo navuga ni uko njyewe numvaga ngomba gutanga umuganda wanjye kugira ngo duharanire ko ibintu bihinduka mu Rwanda duharanire rwa Rwanda kuko na ntangira n'ikinyamakuru nandika mu kinyamakuru icyo naharaniraga
naharaniraga uburenganzira bw'ikiremwa muntu ngaharanira demokarasi ngaharanira ko ingoma y'igitugu iva mu Rwanda ariko wahisemo itangazamakuru ibyo nabikoreraga mu itangazamakuru noneho nyuma inzira nanyuze nk'uko nagiye nyisobanura iza kuma nsanga hari urundi rwego rushobora gukoreramo rutari urw'itangazamakuru cyane cyane ko ngiye numvaga nk'umuntu wagenze inzira nagenze nkakora imirimo nagiye nkora numvaga nigeze kubisobanura ko numvaga icyizere abantu bangirira nk'umuntu w'umunyamakuru udafite ahabogamiye ushobora gutanga amakuru amakuru adafite ahabogamiye numvaga icyo cyizere kidahari muri ubwo buryo numva narateye intambwe ndi mu rwego rwa politiki ku buryo ariho numvaga ngomba gukomereza urugamba rwanjye mparanira ko ibintu byahinduka mu gihugu tukabona rwa Rwanda buri wese yibonamo nta vangu icyo rero icyo nashyirwa imbere kuba nararebaga nka reba amateka y'amashyaka ya politiki imiryango ya politiki amateka y'amashyirahamwe ya politiki ukuntu byagiye bisenyuka yenda ukavuga yenda uti kubera icyo utabonaga ko nyine bitazaramba ugahita mwenda ko waba nk'umunyamakuru ukajya werekana ibitagenda kuki nyine uti kubera iki ntakoze gutyo ntabwo nari gukora gutyo kuko niyemeje ko nagira uruhare mu guhindura ibintu noneho nkagira urwo ruhare ntari umunyamakuru nkarugira ndi muri politiki bityo nkagira ibyo mparandira bigasobanuka ku mugaragaro bikagaragara ko mbogamiye kuri rwa Rwanda rutavangura rwa Rwanda rushaka amahoro ya buri wese noneho nkanabikora ku mugaragaro mu rwego rwa politiki mvuga nti nibiramuka biteye intambwe tukagera imbere tukazagera imbere y'abaturage tukagira ibyo dusobanura turo duharanira abaturage bazareba imishinga buri wese bazahitemo umushinga ubanogeye ariko nkabijyamo ndi umuntu mvuga nti nabyiyemeje uru rugamba ruteye gutya nzarurwana kugeza igihe mbese nzarucindira muyandi magambo intebe iriya ntebe y'icyubahiro nawe ntago ikugwa nabi niyo mpamvu wahisemo politiki ntabwo nahisemo politiki nshaka umwanya cyangwa niyo ntebe ntabwo aricyo nari naharaniraga jyewe nk'uko nkubwira amateka yanjye nk'uko twayahereye duhishinga kiriya kinyamakuru iyo twaharaniraga mu by'ukuri uburyo bwo kubiharanira nibwo bwahindutse kiriya gihe twakoreye mu buryo twari dufite kiriya gihe bwashobokaga kiriya gihe nyuma yaho turiho turakorera mu bundi buryo buhari bwo gukora mu muryango wa politiki uharanira ko ibintu bihinduka noneho kandi bigahinduka tugira uruhare mu guhindura ibyo bintu tukaba twanagira n'uruhare kugira ngo bya bindi twahinduye koko turebe ko bishinga imizi bigakora mu gihugu kuko rero icyo narakiyemeje ni uguhitamo ukavuga uti ni iyi nzira mpisemo kugira ngo mparanire guhindura ibintu mu gihugu cyane hitamo imaripfa wahisemo rero ubwo ngubwo kandi iyo umuntu yahisemo niwe ibije byose byaba byiza byaba bibi arabyirengera nk'uko nanjye nahisemo bitangazamakuru kuzarinda mva muri ubu buzima numva nta bindi muri politike ho rwose ni umuziro kuri njyewe ariko itangazamakuru ryo nzarigumamo wenda cyokora no kwigisha n'ibindi nabikora ariko ntabwo nzajya muri politiki no guhitamo amahitamo reka noneho rero ubwo noneho mu FDI inkingi mwivurugusemo nayo uko byagenze ntago tubijyamo rwose abantu barabizi uko byabagendekeye mugacikamo ibice bamwe bagasigara abandi bakagenda ndetse bikaza kugeraho noneho abo bamwe bagashinga irindi shyaka inkubiri babo ni ba Eugene mwebwe mukazamo basangamo nyuma mukongera mukifatanya na bankiko noneho mugashinga ishakwe mufatanyije na RNC inshyashya yari yaravutse igice nyine cya RNC bangarambe n'abamusonera na ba Rudasingwa noneho mwishyiramwe mushinga ishakwe urwo rugendo ariko ndarureba mu ishusho y'umunyamakuru urwo rugendo yufashe ya isibo niyo nicyo kitegerezo ukareba aho isibo wayivanye ukareba uko utigeze uyishyingura wenda tuzafatanya igihe cyo kuyishyingura usanga urwo rugendo wavuga ngo rurimo ubunyereri kandi rukaba rurimo n'imikoki n'amahwa
ubona ubu ngubu rugeze hehe ugiranyije nk'umunya nk'umunyamakuru wigeze kuba umunyamakuru ariko uri muri politiki ubona nk'ijisho rya rubanda ndashaka kugira ngo ubimbwire nk'umunyamakuru wenda uze kubimbwira nk'umunyapolitike nyuma ubona urwo rugendo mwagenze kwari narwo abanyarwanda bagenda urabona bitanga icyizere yuko yasibo izagerwaho abantu bagasibanira koko kujya gushora kwiriba rimwe kandi nta kuvunda icyo mbona nuko mu banyarwanda no kuba n'imiryango ya politiki yaragiye yiyongereka abamyinshi nuko icyo kintu cyo kujya impaka mu bantu bajya ku bintu bihinduka icyo kintu cyagiye kiyongera kirazamuka ubwabyo ni ibintu byiza cyane kuko abantu baraganira ku gihugu bifuza nubwo buri ruhande usanga rufite imyumvire yarwo n'ingengabitekerezo rushingiraho kugira ngo rube mbese inzira rutekereza rwakoresha ngo ruhindu ibintu mu gihugu izo nzira zigenda zitandukana nk'uko amashyaka nayo agiye atandukana icyo kirumvikana ahari aho wari wavuze uti twasanze bandahuje nyine mu nkubiri ntabwo ariko byagenze mu by'ukuri burya inkubiri twafatanije kuyishinga tuyishinga tuvuye muri FDL inkingi turi ari abantu bahoze muri ADL Sangano n'abantu bahoze muri FLD kuko twashinze FDL inkingi turi imiryango ya politiki cyangwa turi amashyaka atatu no abiri muri yo abiri kubera impamvu zagiye ziganirwaho kenshi abiri muri yo yarongeye arifatanya aguma hamwe cyane cyane ko twari n'umuryango wa politiki umwe burya n'imyumvire yacu nubwo twari twagize utubazo hagati yacu ndavuga hagati ya FLD na ADL Nkubi na ADL Sangano ubundi imyumvire yacu ya politiki ni imwe nta kinyuranyo twari dufite turakomeza rero turafatanya dushinga dufata izina rimwe rya Mouvement National Nkubiri ari naryo twakomeje nyine twakomeje kugeza ubwo twifatanije n'abari bavuye muri New RNC tugashinga ishakwe wenda uravuga ruti iyo nzira wenda akantu gatoya twakosora urakoze kunyunganira gukosora ubwo ngubwo umuntu twavuga waje abasanga ni nkiko wenyine gusa kuko wowe na ntabwo ariko bimeze na Dr. Inkiko na wari mu bashinze inkubiri ari mu bantu bashinze inkubiri ari mu bantu bashinze ADL Sangano nyine bityo akaba ari no mu bantu bashinze inkubiri oya ho byaba bitari intuza inkubiri yavutse mu makimbirane ya ntuza ya yo muri FD inkingi icyo gihe rero icyo yenda mwa mutarakurikiranye neza nuko muri FD inkingi amakimbirane yari arimo nkiko Dr. Inkiko Nsengimana yari umuhuzabikorwa wa FD inkingi ku buryo yari ari ku isonga ry'igipande kimwe cyangwa ry'imyumvire imwe muri FD inkingi noneho hakaba n'abandi bari bafite indi myumvire nabo bakomeje FD inkingi kugeza n'ubu ngubu ni ukuvuga rero ko dushinga Mouvement National Nkubiri hari intumwa kuko twaranaganiriye hagati yacu ni ukuvuga abantu bari barahoze mbere muri ADL Sangano n'abantu bari barahoze muri FLD twaraganiriye mu ntumwa zaganiriye harimo Dr. Inkiko Nsengimana na Bwana Eugene Ndahayo nanjye nabigize uruhare ariko ndagira nkumvise ko Dr. Inkiko Nsengimana urwo rugendo yari arurimo kuva rutangira ari no mu baruhanze ubu tuvuge yuko tuvuge tutabeshya abanyarwanda niba nibeshye cyokora ukaba unkosoye byaba ari amahire yuko les membres fondateurs b'inkubiri na nkiko abarizwamo ntabwo wibeshye rwose inkiko abarizwamo ahubwo gihe nanavuga ko ariwe avuze ati ndi mu bantu ndi fondateur wa Mouvement National Nkubiri ntabwo yababeshye kuko inkiko niwe ubwe wahagurutse ajya gushaka abahoze bayoboye FLD harimo Bwana Eugene Ndahayo ajya kubashaka ati mureke dushyire imbaraga hamwe
dukore umuryango umwe wa nyine uduhuza tubaho dukomereza politiki kubo rero ntabwo gusa umuntu anabango numwe mu bashinze cyunari nkubiri ahubwo umuntu avuze ko yayishinze ntabwo yabayibeshye. Mhm. Urakoze cyane rero ubwo ngubwo murakoze kudukosora twegwe twa twarafashe yuko inkiko yagumye muri FD inkingi ariko aza gusanga inkubira inyuma ubwo ngubwo niba ariko bimeze tuzongera dusubire mu bitekerezo nuko twagiye tubikwirakwiza twongere natwe dukosore nuko nguko abantu bagomba no gukosora amakuru mwabona nk'amakuru nkangwe yatwagiye dutangaza afifite cyangwa se tudafite nyine tutinjiye muri ya mihora nyine zandiri ngo tumenye ibihakorerwa nibura twumvikane nabo bantu tumenye nibyo koko cyangwa se ibyo tugatangaza ibintu by'igicagate mwamukoze cyane kudukosora reka noneho tubandanye mu kubandanya rero turimo gusoza ikibazo cyanjye ndakeka yuko wagishubije ariko mbaza guti ndebye nyine urwo rugendo rurimo bunyerere n'amahwa ngo navuga ko tugeze hehe bimeze bite icyo navuga nuko burya kenshi abantu bariho baharanira ko bihinduka abantu babona ko imirimo yakozwe yatunganye kuko babonye byarangiye nyine urugendo barushoje bageze aho bagombaga kugera nibwo abantu babona ko akazi karangiye ariko mu byukuri abantu bakibagirwa yuko ryabuye kwengwa rimeneke riba rifite riba ryagiri kubitwa inshuro nyinshi cyane kugeza igihe hari inshuro imwe izakubitaho ryabuye rigasanda iyo rero ritarasandara abantu bakeka ko abariho bakubita rwa rutare ntacyo bariho bakora ndahamya ko hari ikintu kiriho gikorwa kinini cyane simvuga yenda ari mu rwego mpuzamahanga kugira ngo abantu banerekane mu by'ukuri ko hari ibyigishwa na leta y'Inkotanyi ariko hari n'ukundi kuri iryamye ihisha ntabwo ari icyo cyonyine ntavuga ko hari ni no kugira ngo tugaragarize abantu bose bakurikira ibyo mu Rwanda tubagaragarize n'urundi ruhande ruhishwa ntabwo ari icyo cyonyine hari n'ikindi cy'uko no mu Banyarwanda imyumvire igenda ihinduka ubwo mu bantu baragenda bugabanuka ku buryo nyenda n'abakibufite ariko bavuga ati ni hahandi n'ubundi tuzapfa tuzacira ni hahandi ni ngombwa ko duharanira amahoro duharanira kwishyira ukizana gereho mpamya yuko kuba ibuye ritarameneka si ukuvuga ko ridakubitwa rirakubitwa kandi igihe rizamenekera ntawe ukimenya ntawe ukigena ko ikintu cyose kigera kuri ibyo umuntu yenda yakwita indunduro indunduro cyangwa ibyo umuntu mu gifaransa ibyo bita point de rupture cyangwa breaking point mu cyongereza ni ukuvuga ikintu igihe kizagerera hahandi hahandi rwa rutare abantu bamaze imyaka bahondagura hahandi bazakubita akanyundo kamwe urutare rukiyasa burya igihe bihagerera n'igihe cyabyo ibyo ngibyo nibyo bavuga ko biri siteye hari ibyo bita natural laws ni amategeko mbese ajyanye n'ukuntu isiteye ibyo bintu bigera bitanga ibyo bisubizo kuko nta kintu cyakubitwa inshuro nyinshi cyane ngo kuko niwaho inyundo inyuze ihasiga ubuce nta kuntu ubwo buce bwabura ahubwo abantu baravuga bati urutare ubwo rutarameneka yenda ibyo abantu bakubita ntacyo bitanga kubera ko ntabwo bariho bake ariko si ukuvuga ko kitariho gikorwa ariko impungenge dufite 6BL sinzi niba iwanyu niba ubanze iwanyu nize amateka nako nize amateka ntago iwanyu bahacukuraga agasegereti iwacu ibugarura bahacukuraga agasegereti najyaga mbona ukuntu batera urutambi nawe uvuze inyundo rero ukuntu bakubitaga nayo mabuye nyine kugira ngo bavanemo akabuye k'isaro nyine k'agaciro hari igihe rero ukubita ugakubita ariko ayo mabuye nyine agasiga inkovu zikomeye cyane kuzomora bikaba ingora bahizi yugize amahirwe akaba ari inkovu zisigaye kuko hari n'igihe ukubita bikaguhitana cyangwa watera urwo rutambi abantu bose bakarohama ubona gute rero iryo buye murimo gukubita mugakubita kandi ureba imyaka ishize yose navuga yuko
guhera muri 1991 watangiye gukubita iryo buye nyine, ariko urabona ko ahubwo abenshi ryarabahitanye n'ubu kandi iracyabahitana. Uratekereza yuko noneho muzarikubita amabuye agasiga nibura ibikomere gusa kaba ibyo twomora? Njyewe ndahamya yuko kuba igihe kigenda ari kinini ibyo ni ukuri, ariko ntabwo bibuza yuko kuba hari icyo bizatanga kizabaho, kizabaho byanze bikunze, kuko abantu benshi cyane bagiye bahindura ibintu. Ntabwo ari ibintu byakunze kuba umunsi umwe, kereka yindi byagiye biba muri za kudeta ukumva sikaraba n'aba bayobozi b'ingabo bakuyeho ubutegetsi bwari buhari bashyizeho ubundi. Uretse ibyo ngibyo, ibindi byose byo guhindura ibintu bigira inzira kenshi ishobora kuba na ndende, cyane cyane binatewe n'ibibazo bihari mu Rwanda. Aha jenoside yahabaye ni ikintu gikomeye cyane cyasigiye igihugu n'abaturage, cyabasigiye ibikomere bikomeye cyane bituma urugendo rwo guhindura ibintu mu gihugu narwo rufata inzira ndende. Ku buryo rero kuba inzira iba ndende ibikomere bikagenda biza birahari, ariko mu by'ukuri ibikomere binini cyane bitangwa bituruka ku bafite leta, kuko nibo bafite igihugu, nibo bari kumwe n'abaturage, nibo bazimiza abaturage, nibo bica abaturage, nibo bashonjesha, nibo bakorera urugomo bakorera rwose. Ku buryo rero urwo rugomo n'ibyo byose biriho bigenda biba n'ibyo bikomere, ntabwo bituruka ku bantu batavuga rumwe n'iyo leta, bituruka muri leta. Ahubwo ngikeka burya impyisi niyo utayambuye intama, niyo utayiteye icumu ukayihinduru ushobora kuyitesha intama. Nge nibaza ko mu kazi gakorwa n'abatavuga rumwe na leta, induru bavuza ifite ibyikiza mu gihugu, ifite yenda bakeya ishobora kuba itabariza bikaba byagira icyo bibamarira, icyo ngicyo ndakeka. Utubazo twa kabanziza kanyuma n'akanyuma mpite nkakubwira unsubize. Akabanziza kanyuma navuga Je me suis réveillé au pied du mur de ma vanité. J'ai entendu ma conscience pleurer et je me suis mis à prier. Je me suis mis à prier. À tous ceux que j'ai offensés, je demande pardon. À tous ceux qui m'ont offensé, je demande pardon. À tous ceux que je n'ai pas compris, et à tous ceux qui ne m'ont pas compris. Je vous demande pardon. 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 À tous ces soldats tombés. Yuko umaje kunyura mu nzira ndende ntago nzaho izarangirira ya politike, watengushye ku itangazamakuru nyine wahisemo, ntago watengushye wihitemo, niko watubwiye. Ndagira ngo nkubaze, mwadukiriye inzira yindi idasanzwe muri politike yo kwemera yuko abantu baganira ku byabaye kandi bakaganira badaciye ku ruhande, ariko ubundi mbere aho wagiye unyura hose wabonaga babebera. Reka mbikubwire gutyo uze kumbwira ukuntu wabitekerezaga. Aho babeberaga nuko bashyiraga imbere gusa ngo ubwicanyi bwakorewe abatutsi bakabuha na qualification ngo ni genocide. Ariko ubu aho mugeze bwa nyuma, aho ugeze bwa nyuma niwe ndimo no kuganira nawe, abo bamwe agatsinda gato cyane kabo mwagiye mutangirana mwafatanyije urugendo, mugeze ahantu none mu mvuga muti tugomba kuganira
ku mateka yacu yose tukayavuga kwari wayagizemo uruhare akabihanirwa cyangwa tukamukubita icyuhagiro tugatanga umucyo ku mateka ndetse bikavamo yuko ibikorwa bimwe byakorewe abantu bo mu bahutu byahungwaga batatinyukaga kuvuga ubu noneho musigaye mwatura mukabivuga kandi mbere mutarabivugaga naho wanyuze hose mutarabivugaga mukabihana qualification namwe mukavuga muti ni itsembabwoko ryakorewe abahutu ni genocide nkuko habayeho genocide y'abatutsi mukavuga yuko habaho na nibintu byo kuzasasa inzobe gutanga ubwo uhamya bya bindi wiboneye ibwa wibyumba ukavuga uti nabonye kanaka twandikiye amabora ya naye twakoranye inama na Kagame kuri uyu munsi twagize gute dore nabandi basirikare aho niho mugeze nta gatsinda gatoya nkawe irimo kubona iyo nzira igihe byagutwaye noneho kugira ngo nabo mumfatanyije mwemere mwature muvuge noneho akari ku mutima kandi abanyarwanda bari basonzeye ubona ntago wavuga ngo isi washaka gusoraho hari n'igihe wageraga nawe ukavunda cyangwa se ugashora kwiriba utabanje guhanagura ikibumbiro cyo nicyo kibazo cya mbere ese bizakomeza gutyo abandi bataragera kuri iyo ntambwe byo utekereza iki bazajya bashora inka zabo amasibo yabo ku kibumbiro kidahanaguye ikibazo cya mbere hanyuma icya kabiri itangazamakuru wakoze yego icyo nabivugaho nuko kuba mu byukuri nko kuvuga uti mbere abantu bagendaga bavuga babibera cyangwa se baca ku ruhande ibintu bikomeye cyane bigomba kuvugwa uko byakabaye icyo ngicyo ni ukuri cyabayeho koko cyane cyane ko mu byukuri iyo mugiye mu miryango ya politiki iyo mwishyize hamwe n'abandi ni ukuvuga ko mugira ibintu mwemera kumvikanaho kugira ngo mushobore kubaho nk'umuryango wa politiki uvuga ko uriho ugira ibyo uharanira ni ukuvuga rero mugira impaka hagati yanyu zivuga indangagaciro n'ibyo mugiye guharanira mbese mukabyumvikanaho hakabikitaho ari ukumvikana buri wese akagira yenda aho yagezaga hari akagira ahagabanya ibyo agabanya n'undi akagira ibyo agabanya kuri mugiraho muhuri ariko muzi neza ko hari n'icyo byica iyo mugabanyije bigira icyo byica ariko niba ushaka gukorana n'abandi ntabwo waza uvuga yuko utava ku izima utava ku byo wemera icyo gihe ntabwo ushaka kugira ngo ube wakorana n'abandi ariko rona icyo gihe uko byari bimeze twavugaga yuko abantu kuko yenda icyo navuga nuko dukora na FDI inkingi mbere yuko tuyikora tuganira n'umuryango wa LDR icyo gihe uwo muryango ntabwo wemeraga na genocide ntabwo wemeraga ko habaye genocide mu Rwanda ntabwo babyemeraga mu gihe twakoraga ibyo biganiro ariko twaravuze tuti niba tugomba gukorana mukaba mubyemera ko twakorana mureke ibintu bikomeye cyane byabaye mu gihugu cyacu tubyumvikaneho mubanze mwemere kumugaragara ko niyo genocide yabaye noneho duhera aho ngaho dushobora kugira ibindi bintu dushobora kumvikanaho niba icyo mutakemera oya genocide mwavugaga kuko ubu n'ebyiri mwavugaga icyo gihe yihe niyo abatutsi gusa icyo gihe n'inyito yari iriho yari genocide rwande yavugaga ko ari genocide mbese yakorewe abanyarwanda yabaye mu Rwanda ikorerwa abanyarwanda icyo cyitwaga ni nazo mpaka twajyaga nyuma yaho aho FPR inkotanyi yumvikanishije ko genocide yabaye mu Rwanda ari genocide yakorewe abatutsi gusa ikaba ariko ishaka kubyumvikana icyo gihe natwe abavugaga tuti n'abahutu bakoreje genocide nayo igomba kwemerwa ikavugwa niyo n'amahanga kubera Kagame itana amahanga atabye ariko nibura twebwe nk'abanyarwanda babizi bo batanga ubuhamya babyo twe tugaragaza icyo twemera icyo ari cyo ntiwasaba ikintu nawe utanakimwe icyo ngicyo bavuga ko icyo ngicyo tuzagiharanira twumvaga ari urugendo turiho tugenda kuko n'abandi kugira ngo bemere ibyo batemeraga byagiye bibatwara umwanya kandi bigira ubwoba banabyemera
ariko six bear urampunda sinoga iyo urimo kujyana n'abantu hari igihe ubona umuntu ukabona rakwikoreza umutwaro uremereye cyane wa akitwarira koroshye icyo je wamwemere ukagumiza ukarenga ya misozi ya Nyamagabe n'ahandi hose wowe uvunika we agenda agatwaro atwaye umuntu kigusa icyo gihe kintu twari dufite ni ikizere cyuko abantu bazatera intambwe bya bindi bagenda hejuru y'amagi babebera bakemera bakabyatura bakabivuga ku mugaragaro mwari mukiri muri zanzo zizanyu za buri gihe ya biza kugaragara n'uko n'uko dufite inzozi z'uko mu Rwanda tuzahindura ibintu tugaharanira Rwanda buri munyarwanda wese yishyira kwiza izo nzozi utazigize muri politiki ko uzakora politiki ntabwo byoroshye bihera kuri izo nzozi kuri iyo ndoto y'ikintu harani icyo kintu rero turagifite n'icyo gihe twaravuga tuti intambwe nziza turi mu buhungiro abari mu buhungiro bemera ko habaye genocide mu Rwanda tuganire twegerane noneho n'izo za genocide tuzazisobanure kurushaho ari ubwicanyi bwakozwe n'abantu bari bakomeye muri MLN DCD ari ubwicanyi bwakozwe n'abantu muri FPR nabyo bigaragare bijya hagaragara icyo rero birumvikana ko uko imyaka igenda iza nibwo abantu kuko mugenda mubona ko hari ikintu kiniki mudashobora kumvikanaho noneho mugashaka abantu muvuga muti nk'ubu niho tugeze ni nacyo wari wambaye aho tugeze nuko twavuze tuti abantu duhuje imyumvire twagiye tujya mu miryango ya politiki ifite bya bindi umuntu yakwita compromis cyangwa compromise abantu bavuga bati tugira ibintu twumvikanaho tugire n'ibyo tugendaho ku maki byageze nyine ubwo tuvuga tuti abantu dushaka kwacu tugaharanira kwa kuri kubisi twegerane twabanyakamwe twaba bakeye tube bakeye ariko duharanire ibyo bintu cyane cyane n'abantu babitangiye nagira ngo nsobanure yuko turi abantu twese turengeje imyaka 50 turavuga tuti turi mu gihe cya nyuma cy'ubuzima bwacu nibura umuntu azasaze azapfe abazakurikira ibyo yakoze bavuga bati dore icyo waharaniraga ni ukuvuga mwari hebye kubera mwanze kubiharanira mutaragera muri iyo myaka y'izabukuru none mutangiye kubiharanira mu zabukuru ahubwo ni hahandi twanze kuraga abadukomokaho mbese ibintu tutatanye twaravuze tuti aya mateka yacu aya mateka ya vuba twayabayemo turayazi ndetse twayagezemo n'uruhare rutandukanye ni igihe cyo kugira ngo uko wakuri tugushyire hariya abadukomokaho n'abazareba ibyo tuzaba twasize bazahere kuri ibyo cyangwa se banabyubakireho bavuga bati aba bantu dore icyo baharanira ntabwo ari ukwiheba kuko tugeze muri cya gihe umuntu avuga ati nindamuka nanashaje nkagenda iyi mbuto nyisige n'uzayibona azavuga ati iyi mbuto aba bantu barayiharaniye ahantu turi naho ngaho turavuga tuti nta nyungu umuntu yirukaho ntabwo nta bindi byo bitangaza umuntu yirukaho turabona tuti nibura umuntu avuge ati dore icyo naharaniye kuva iki gihe cyose ngiki noneho niba utakigezeho ariko uzagutekerezaho azakibone hariya kigaragara atari bya bindi byo kuvuga ngo nabayeho ngenda hejuru y'amagi sinagira amagi mena ugasanga umurage usize ari ubungubu turashaka gusiga umurage w'ikintu twaharaniye kigaragara gifatika twakizira tutakizira ariko twabikoze none mbaza akabazo ka nyuma cyangwa uracyagira ibisobanuro utanga kuri icyo kibazo akanyuma kambaze reka nkubaze akabazo ka nyuma turangiza rwose akabazo ka nyuma nakitangazamakuru urumva yuko bifitanye isano n'isibo tuzashyingura igihe nikigera ubu ngubu ntago tuzaho tuzabana cyo kora umurambo ibisigazwa tuzagerageza ikibazo nshaka kukubaza gikubiyemo ibice bibiri wakoze itangazamakuru mu Rwanda wagiye mu mashyaka n'ubu yarimo hanyuma noneho no muri aya mashyaka ubu ngubu mufite ibitangazamakuru ukabona n'itangazamakuru ryo mu Rwanda uko rihagaze ukabona n'itangazamakuru ryo mu buhungiro naryo uko rihagaze iyo mvuze itangazamakuru ryo mu buhungiro urebe ibyo bitangazamakuru by'amashyaka hanyuma urebe n'itangazamakuru abatangazamakuru
badafite ishyaka baba babarizwamo. Urebe n'itangazamakuru ryo mu Rwanda ari rya leta n'iryo rivuga ngo rirahari ririgenga. Nkawe isibo ubona aya masibo nyine turimo gushora cyangwa gushoka kuri wowe, ubona nk'itangazamakuru ryifashe gute muri ibyo byiciro uko ari bitatu nari nkubajije? Icyo navuga ni uko imiterere y'itangazamakuru ry'abanyarwanda ubu ngubu mbona ibabaje. Irababaje kubera yuko kubera mbese ibikomere igihugu cyagize n'abanyarwanda, usanga itangazamakuru kugira ngo ryigobotore ibyo bikomere ryigenge koko ryigenge ntabwo byoroshye. Ariko noneho tukaba twacamo n'ibice nayo mbese twayashyira mu bice bitandukanye, ibyo binyamakuru tukaba twabishyira mu bice bitandukanye. Hari ibitangazamakuru by'amashyaka cyangwa se n'ibya leta. Ibyo ni ibitangazamakuru mu by'ukuri bigamije kuvuga ibitekerezo n'imigambi by'iyo mitwe ya politiki cyangwa se na leta y'u Rwanda, leta ya FPR Inkotanyi. Ni ukuvuga rero ibyo binyamakuru ntabwo ari binyamakuru mu by'ukuri umuntu yavuga ngo birigenga ijana ku ijana, kubera ko ni binyamakuru ku mugaragaro bikorera imiryango ya politiki yabyo. Ni ukuvuga ko akazi kabyo, amakuru bitangaza n'uburyo biyatangazamo, biyatangaza mu nyungu z'iyo miryango ya politiki, iyo miryango ya politiki cyangwa se na leta bikorera cyangwa se biri kumwe. Ku buryo rero ibyo binyamakuru uko biteye n'iryo itangazamakuru umuntu yavuga mu Gifaransa ko ari itangazamakuru militant, naryo ribaho, rikaba ritangazamakuru rigamije kugira ngo rigeze ku bantu bya bitekerezo by'abantu binyuranye. Nge natanga urugero, hari umuntu w'Umushinwa wahoze abaza umuzungu avuga ariko ati kuki abazungu mbona bahora bakurikira amakuru cyane, basoma ibinyamakuru, bumva amakuru kuri za radio no kuri za televiziyo cyane, ni ukubera iki? Undi aravuga ahubwo biramutangaza ati ni gute wambaza icyo kibazo, umuntu yabaho gute nyine atabona amakuru? Undi aravuga ati ni uko twebwe twasobanukiwe ko amakuru atangazwa ari propaganda atari ukuri. Ati rero abazi ko atari ukuri twahisemo kuyihorera. Nk'uwo Mushinwa niko yavugaga icyo gihe nyine. Ubwo ni nka anecdote ntanze cyangwa se n'akantu ntanze kanyuzemo gutyo. Ni uko nk'uko babivugaga. Ni ukuvuga rero n'ibyo binyamakuru bya leta cyangwa iby'amashyaka birabogamye, bifite leta bikorera, bifite amashyaka bikorera. Ni ukuvuga ko uwo mwuga mbese abanyamakuru babikoramo mu by'ukuri ni abamilitant, ni abantu bafite iyo miryango ya politiki cyangwa niyo leta bariho bakorera muri ubwo buryo. Ntabwo rero bavuga ngo ni abantu bigenga ijana ku ijana bazavuga inkuru uko iteye batabirengagije inyungu z'imiryango ya politiki bakomokamo cyangwa n'inyungu za leta. Icyo rero ni ikintu cyumvikana. None hakaba n'itangazamakuru ryo mu gihugu rivuga ko ryigenga, ariko rikaba ritangazamakuru mu by'ukuri abarishinze ni abantu ku giti cyabo, ariko nanone uburyo bakoreramo basobanukiwe ko nibadacisha make cyangwa bamenye uko babana na leta ihari bazapfa cyangwa bakameneshwa cyangwa se bakajya mu magereza. Kandi ibyo byarabaye, abanyamakuru bishwe na leta ni benshi, abanyamakuru bari mu buhungiro muri benshi cyane, murabizi uko byagiye bigenda, abasigaye mu gihugu barabarebaga, ibyo mwazize barabizi, bamwe mwaranakora. Ni ukuvuga bazi ko iyo uvuganye n'umuntu uri mu Rwanda ukavuga uti ariko ibibazo mbona biri aho ngaho ubibamo, arakubwira ati hano kugira ngo habe wiga ukuntu ugomba kuhaba. Ni ukuvuga mu by'ukuri hari ukuntu ugomba kwitwararika kugira ngo ushobore kubaho. Ni ukuvuga mbese kugira ngo ushobore gusiriviva, hari ijambo ry'Igifaransa ubwo dusa naho dukorera mu Kinyarwanda gutyo, ngo ushobore gusiriviva hari ukuntu ugomba kwitwara kugira ngo ubeho. Iryo tangazamakuru mu by'ukuri gusiriviva umuntu yavuga nko gusunika iminsi, gucunga iminsi,
ne gusunika iminsi no gusunika iminsi iryo tangazamakuru nubwo barishinze bigenga nubwo ibyo bitangazamakuru byigenga ariko ubwigenge bwabyo buri ni nkuko mbese nk'ibimonyo byaba biri aho ngaho hari inyundo hari hejuru ishobora kwikubita hasi ikagira ibyihitana noneho ugasanga ba banyamakuru bwabo bari ubwabo n'inkuru batangaza niyo nta umushyize kumunika nawe ubwo aravuga ati iki ni nkivuga ndakitsira kandi kuko akavuga ati iki sinakivuga babizi ku buryo iyo umuganira akakubwira ati ibintu biri aha ngaha kuko n'amakuru kenshi dukoresha tuyahabwa na bamwe muri abo banyamakuru bari mu gihugu ariko badashobora kuyatangaza kubera ko ntibayatangaza ngo babeho mu myumvire yabo nuko bimeze iryo tangazamakuru riteye rityo rivuga ko ryigenga ariko mu by'ukuri ubwigenge bwaryo buracyacumbagira kubera icyo kintu cy'ubwoba bw'ingoma y'igitugu n'ubutegetsi bukakaye muri buriya buryo hakaba noneho n'itangazamakuru rikorwa n'abantu b'abanyamakuru bari mu buhungiro noneho bwa bwisanzure babuze mu Rwanda bagahunga bakaba bafite aho bari iryo tangazamakuru mu by'ukuri niryo ryiza tubona rishobora kuzafasha abanyarwanda kubona amakuru nyayo rishobora kubera urumuri abanyarwanda benshi kandi iryo tangazamakuru niyo umuntu akurikiye n'ubwo abanyarwanda usanga amakuru ye biracitse amakuru yenda arimo ibintu by'amatipe cyangwa se n'iby'intambara n'ibindi usanga ari yahagurutse abantu cyane ariko iyo urebye abantu bari bagenda bakurikiza itangazamakuru ryigenga riri hanze urabona bagenda baba benshi ku buryo iyo ngereranije n'itangazamakuru rikorwa yena n'aya mashyaka turimo ndavuga ibitangazamakuru byacu uko bikora usanga ku nkuri n'iyi aba yikurikiye babaye 100,000 ikurikiye ukabona babaye 100,000 usanga ari ibintu bigenda bihindagurika bitewe n'ibintu byavuzwe ibyo ari byo ariko iyo umuntu areba itangazamakuru rikorwa n'abanyamakuru bigenga bari hanze y'u Rwanda usanga abantu bagenda babikurikira imibare igenda izamuka buri munsi mu gihe twebwe inkuru bitewe n'ibyo twavuze usanga abakurikira ibyo tuvuga hari igihe baba benshi ubundi ukaba bake cyane ugasanga ari ibintu mu by'ukuri utagereranya abandi bagenda batera intambwe ukabona ko iyo ntambwe igenda ijya imbere y'iyindi icyo rero ngiye mbona ari ikintu gikomeye cyane kuko ni ukuvuga ko mu by'ukuri nibo ntwara rumuri nabo inshingano bafite ziraremereye cyane kubera ko nibo bonyine basigaye muri icyo kibuga cyo gutangaza ayo makuru icyo tubona ni uko usanga bamwe muri bo nanone bafite imiryango ya politiki babogamiyeho noneho ya miryango ya politiki babogamiyeho ugasanga nyine yababujije bwa bw'inyagambujo bwatuma ya nshingano ya rwa rumuri bafite rumurikira abantu bari mu mwijima rimwe na rimwe usanga itagenda mu buryo yagombaga kugendamo kimwe n'uko rero binagaragara njye mbikurikira mu byo bugenda mutangaza iyo muvuga muti abatwa batumiye banze kuza cyangwa nta n'ubwo bagize n'icyo banadusubiza ni ukuvuga mu by'ukuri ko bigaragara nyine ko rwa rumuri iryo tangazamakuru riri hanze ryigenga rwa rumuri rirarufite rifite n'iyo nshingano yo kugira ngo rwa rumuri riruzamure rwigire hejuru kandi noneho n'iryo tangazamakuru rikomeze kugaragaza ya ntambwe ko ryigenga kuko kugira ngo n'uri mu gihugu nawe rwa rumuri rumugereho ikindi ni uko n'amakuru atangazwa n'iryo tangazamakuru byaba byiza nk'uko bigeze kuvuga ko amakuru akwiye kugenda akegera hirya no hino byaba byiza n'amakuru ritangaza nayo agiye yegera n'abanyarwanda benshi bityo bakabona ntaba ari amakuru yibanda cyane cyane ku bintu bikorerwa hanze y'igihugu n'ibyo mu Rwanda nabyo iryo tangazamakuru rikajya ribivugaho mu buryo mbese bugaragara Sixbert ndagushimiye kino kiganiro ni amateka y'itangazamakuru ibyo bintu uvuze bifite akamaro kanini cyane mu gusesengura aho itangazamakuru ry'u Rwanda ryavuye naho rigeze ubu ngubu ariko hari ikindi gice wenda tuzibandaho igihe nzaba n'abahuje n'abandi bagiye bashinga ibinyamakuru tuzakora ikiganiro cy'umwihariko n'abantu abaturage ni ukuvuga abagezwaho ayo makuru bo bayafata gute bayasesengura gute ese abanyamakuru bose babafata kimwe
iyo hari ni inkuru itangajwe kandi ifite agaciro gakomeye cyane ese bayiha agaciro kimwe nk'uko umunyamakuru kanaka yayitangaza cyangwa hari ibyo basuzugura kandi bifite agaciro aha natanga nk'urugero hari ikiganiro mwigeze gukora kuri radio ishakwe ikiganiro gikomeye cyane ku byerekeranye n'ubwicanyi bwabereye mu nkambi ikibeho ubwicanyi bw'impunzi z'abahutu zari ikibeho ubwo bwicanyi nararebye mbaza n'abantu hirya nkora sondage nsanga nta bantu bigeze babiha agaciro kandi byari bifitemo amakuru nyayo ndetse yo mu nda y'ingoma ariko nge nyuma yaho nza gukora ikiganiro n'umudamu warokotse ubwo bwicanyi witwa Domina maje gukora ibiganiro bigeze kuri bitatu cya kane noneho nza kwifashisha amwe mu makuru mwatanze nshyiraho na audio ubuhamya bwa Rudasingwa ubuhamya bwanyu nubwo hari ibyo wenda nagiye nuzuzaho ariko ibyo bintu abantu barambwiye bati ba bantu hari ibintu bigeze basohora byari bifite agaciro tutigeze tumenya ko bifite agaciro ariko kubera ko njye nabisohoye byahawe agaciro gakomeye kurusha ko mwari mwabihaye mwebwe ako bari babihaye mwebwe mu bisohora bityo rero tukavuga yuko iyo dusesengura itangazamakuru tureba abatangaza n'ababyakira noneho tukasesengo tukareba tuti ni izihe nzitizi ku babyakira bahura nazo ni les idées préconçues hanyuma noneho kuba bitangaza bo baba bafite izihe les idées préconçues cyangwa se inzitizi bahura nazo izo zo kugama mu mutaka cyangwa se zo kuba complaisant sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda byo gukingira abantu ikibaba byo kuvuga ngo hari ibyo tuziranyeho ni ukuri kukuri ariko ntago nabitangaza bari abandeba nabi kandi wenda nibinagenda neza hari abazampa umwanya hariya n'iki byose hari abagiye babimbwira yuko nge nta mwanya bazampa nababwiye ko nta nkeneye tuzabisesengura rero mu kiganiro kihare ndagushimiye Sixbel Musangamfura niba hari akajambo wabwira abakunzi b'ikinyamakuru isibo tuzarishingura ryari isibo kongera dushoke isibo cyangwa dukomeze urakoze cyane Semana Tarcisse nagira ngo ushimire rwose kuri ibiganiro bibiri dukoranye shimire n'uyu mwanya mwampaye mwanya ushimishije wo kugira ngo nsobanure ibyo byose kandi nanavuge mu by'ukuri n'urwo rugendo nagenze naho ngize ubu ngubu hamwe n'abagenzi banjye ni amahirwe biragaragara ko iriya nshingano yo kugira ngo mube mukore ryatangazamakuru mu by'ukuri ishobora kugirirwa icyizere kurusha ibyo dukora nk'imiryango ndavuga kurusha ibyo dutangaza nk'imiryango ya politiki ndebe n'urukuru urwo rugero watanze rw'ibintu twatangaje ariko mwagira icyo mubivugaho abantu bamwe bakaba ari bwo bavuga bati ntabwo twari twabibonye ntabwo twari twabyitayeho kubera ko byari byatangajwe mbese n'umuryango wa politiki yenda se batiyumvagamo cyangwa se batanemera ariko mwarabivuze bigira agaciro n'aya mahirwe rero kugira ngo mugende muganiriza abantu hari abantu babaye mu itangazamakuru rya kiriya gihe cyo muri za 90 ndetse n'abantu mu miryango ya politiki itandukanye ni igitekerezo cyiza kizatuma mu by'ukuri inshingano zanyu nka rwa rumuri rugomba kumurikira abantu muzubahiriza bityo n'abantu bakeneye amakuru nyayo bakajya bayashakira mu mirimo uriho mukora nagira ngo rero ngushimire nyine kuri aka kanya wampaye nana nsaba imbabazi mbese abantu abakunzi b'ikinyamakuru isibo kuko tutakomeje kurwana intambara ngo na nyuma y'intambara dukomeze tukaba twarageze nyine ubwo tuvuga tuti urugamba turahagarikiye ahangaha barifuzaga ko umuntu akomeza akarurwana mpaka ibintu nyine ikinyamakuru kigakomeza kubana iryo shyaka ryo gutanga amakuru amakuru yo guharanira ko abarenganije abantu batangazwa bakamenyekana guharanira ukuri mu gihugu guharanira demokarasi guharanira
kwishyira ukizana ntabwo byashobotse ko bikomeza ntabwo yashobotse ko bikomeza cyane cyane ko indinenge yabaye yatumye bitanashoboka nuko usanga kenshi ibintu abantu bubakaga kirya gihe wasanga bisa naho byubakiye ku muntu umwe uyu umuntu umwe iyo yagiraga impamvu zihariye zituma adakomeza urwo rugendo wasangaga urugendo ruhagarariye aho ngaho none ugasanga nta bandi bantu babikomeje ngo bikomeze bitere imbere ariko rero nanone akazi twakoze ntabwo kabaye impabusa kandi naho tunaniriwe hari abandi bakomeje hari abandi bakomeje itangazamakuru ryariho kiriya gihe urebye n'ibitangazamakuru byari bihari abanyamakuru bari bahari n'ubushobozi twari dufite no ndavuga ubushobozi bwaba ari ukuba twarateguriwe nako kazi cyangwa se n'ubunyangamugayo cyangwa n'ubunyamwuga twakoreshaga ibyo byose byagiye bitera intambwe uko imyaka yagiye yicuma nkabona rero amateka twagize n'itangazamakuru rya kiriya gihe ni nk'ishuri ku itangazamakuru ry'ubu ngubu ryaje nyuma yaho amakosa twagiye dukora ni nk'ibyitegererezo nk'inkomanga zibwira abanyamakuru bashya bati ibi ngibi byaragerageshwe ntibyakunze ibi byatanze umusaruro mubi mbona uruhare twagize mu itangazamakuru ryo mu Rwanda ari uruhare rukomeye kimwe n'uko kandi n'intambara twarwanye kiriya gihe yo kubwira yo gutanga amakuru no kuyasesengura ibyo ari byose kuba twarabayeho muri iyo myaka tugakora uburyo twakoraga kandi tugenda dutera imbere ni bigaragaza ko akazi twakoraga kari gakenewe n'abaturage kari gakenewe icyo gihe rero ngo na umusanzu twatanze wari umusanzu ukomeye cyane nubwo tutari twenyine mu kibuga kandi bikaba bigaragara mbese ko ibyabaye mu gihugu cyacu ari jenoside yabaye mu Rwanda n'ihinduka ry'ubutegetsi byatumye mu by'ukuri indota nyinshi cyane twaziherereye iyo ngiyo cyane cyane ko amarishya mugeni atari yamutunga nka FPR Inkotanyi uko yiyamamazaga itarafata leta n'uko yitwaye nyuma yayo ni ibintu binyuranye rwose ijana ku ijana ibintu bihabanye bikaba rero bigaragaza yuko itangazamakuru ryari nahari na kiriya gihe imbere y'uko FPR Inkotanyi ifata leta y'u Rwanda usanga ibinyamakuru byigenga byari bihari ibyinshi byarazimye byahise bizima kubera ko kugira ngo bishobore gukora nk'uko byakoraga mbere ntabwo byari bigishobotse n'abagerageje uko byabagendekeye twarabikurikiye navuga nk'umwe muri bagenzi bacu Mutsinzi Edouard wandikaga ikinyamakuru wa Message ukuntu yanditse ati FPR twaharaniraga mu gihe cy'intambara ntabwo ariyo yaje haje iya Kangura yanditse inyandiko yahaye iyo nyito niko yari yanditse cyangwa twamenye yishyiragamo ko nawe yaharaniraga FPR ntabwo ama ijambo ku ijambo ntabwo nibuka neza uko yabivuze ariko mu by'ukuri icyo yavugaga ni icyo yavugaga twamenye ndumva ari narabikurikiye neza ijambo ntabwo nibuka ariko icyo nyine yavuze nuko ahatashye iya Kangura urumva ariko umunyamakuru naho ngaho biba bikomereye ku ijambo ngo twaharaniraga ubushyizemo angajoma yawe vuga ngo nanjye naharaniraga nibeshya ariko ndumva uko yabisobanuye nyine uko yabisobanuye ariko rero nabivuze mu nyandiko yavuga ngo FPR twigishije abantu icyo nacyo yarakivuga ko twayigishije abantu avuga ko mu nyandiko ko bayigishije abantu nyandiko nuyibona urabona ko nawe yavugaga yuko ibyo ari byose ari mu bantu bagerageje bayisobanuriye abanyarwanda yerekana yuko mu by'ukuri ko nawe ubwe nyine ko ibyo yabonye bitandukanye n'ibyo yatekerezaga mbere ikiro Mutsinzi baramwisha ariko ntiyapfa aramugara ku buryo rero nyine ni kimwe navuga n'urugero rumwe natanga rwerekana yuko nyine itangazamakuru ryari mu Rwanda mbere
kugira ngo rikomeze gutera intambwe nyuma rikomeze ritere imbere ntabwo byashoboka uko nkuko nabivuze ubushize mvuga nti leta ya Habyarimana nubwo yari ifite ukuntu toteza abanyamakuru ariko iyiba yaricaga abanyamakuru tuba twarashize ntaho rero bihuriye n'ibya FPR inkotanyi kubera ko ndanibuka icyo gihe hari impaka bavuga bati uburiya munyamakuru ari ikirwa iki abantu bavuga bati ntabwo hari umuntu wabuze w'umutegetsi icyo gihe ati ibyo abantu bakoraga ku ngoma ya Habyarimana ntabwo aribyo bazakora ahangaha ntabwo bazirirwa bandagaza abategetsi ngo tubibone icyo gihe rwose hari umuntu wabivuze muri leta ya FPR inkotanyi ku buryo rero bigaragaza ko itangazamakuru byari mu Rwanda icyo gihe ryarazimye ubwo FPR inkotanyi yafataga leta itangazamakuru rishya naryo rigenda rizima ibinyamakuru byabaga bishaka kwigobotora ibyinshi byarazimye bigerageza no gukorera mu buhungiro nabyo tutakunze nagira ngo rero ngushimire nyine umwanya wampaye nshimire abateze amatwi kino kiganiro kandi mbwire n'abakunzi b'ikinyamakuru Isibo ko urugamba twarwanaga twarukomereje ahandi ko nurwo tutakomereje mu itangazamakuru hari abandi barukomeje kandi barukora neza murakoze none Sixberry ndagira ngo ndi umuntu uharanira ubwigenge ubwisanzure bw'uturere kugira ngo ibyo nita federalisme ndagira ngo shacya karirimbo kavuga kuri gikongoro abari ko dusoza kuri iki kiganiro akaririmbo kamasabo kavuga gikongoro kakugwa neza hari urakoze cyane rwose na karanshimisha ngaho rero ngakurikire n'abakunzi ba Nyangezi Masabo n'abakunzi b'Isibo abakunzi b'ukuri kukuri namwe tuzabajyana tubasimbagize tubageze ku kibuye tubageze ibyumba tubageze mu Ruhengeri tubageze Kibungo tubageze Kigali tubageze hose i Butare mu Rwanda rwose tuzabagize abo mu Rwanda turabakunda naho ubutaha rero ngaho simbagiza ako karirimbo Kinyakadiho na Masabo ufundo karaba uyeze munini unyambirere kaduha nyaruguru kirambika mwambi murambi ku gicumbi kwitetero hamiriza neza norewe serukanishe manisheja urana ishyaka urana ubutwari ndatwa we ususuro kugaragare yewe rukundo karama kinyamakara nyamagabe mudasomwa wamiko kivumbo bugashire karambo musange musebe ya muko gikongoro y'imisozi gikongoro y'urukiga amibukiro yacu uducyamo twifubitsu dushyamba twakinagamo kera tukiri bato abakobwa imitari abahungu amavubi gikongoro intiti gikongoro abasizi barudatsimburwa ku rugamba rugamba rugina baririmba norewe barukiye u Rwanda hamiriza neza norewe serukanishe manisheja urana ishyaka urana ubutwari ndatoye ususuro kugaragare twibuke ingenzi ntorewe zirimo rutamu rw'umuzungu ashabaririza amasoko ya mire ugatanga iwacu musebe ya muko imwe yatumye u Rwanda rw'amamaribura imanuka iyo mu ishyamba igashoka rukarara
igahura na mwobi kiyo njeza biroro mwugika wanyavaro viga fashami kajenda ese Rwanda wako zichi nihe yandika kigeme mbuga mshubi kibeho na choko bya huru jisi nijuru matamu chayi no kuchitabi nyeye masizi gasarenda Nyongi nandagu yoku munini Na mashuri na rondoye Gareze venshi nuba jirera Ahoho seni wachu Ambuke mo anjiru tangare Tangazwa nufundu Na mafunguro yago Ichibone zamfugo Kibunyambi bunyambiriri Buyenzi nyaruguru Ndatwawe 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 Shambari ya nyungwe shambari nini Kimeza ya chutu yirinde Tanza marumbo yishe mubukungu Kibuka chinya makara Isati sumba handa Sutina kami Ete na shunda Hava muma sangano imijezi Hava kwi songa jimi swazi Wire nje chane Nji hayo ranga Naho heringano Ibigori bira ibijumbi bishimbo n'inyumbati Emwe n'inderabage ni Amiriza amiriza neza norewe Zirukanishe manisheja Anishaka hora n'ubutwari ndatwawe Ususuru kugaragare Ihe Ukori kori Ukuri kuri, ukuri kuri, ukuri kuri ndagukunda Dufite ubwa gihanga, bitwarazwe na gihanga Uturagudutiba n'udutebo Igusa turi mbaho, abahandi turabahiga Bagahiga matugahaha Ukuri kuri ndagukunda Gorovire na ibonye Zamutao mudusego Nire bandisumba Demera nanzega Daite jereza Daishushanya Nonubunu mujute limbere Zishidika nyakuza komera Ufundu karaba Uyenzi mundini Nyambiriri kaduha Miriwe, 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 mara mara ye dwaramutse Ikongoro ya chinzirira cyari ndende Komeza umurava, ishema n'ubutwari Ku rugamba rushyushye rw'amajyambere Shaka imiyoboro yayo yigwize Chaki mihanda na mateme yayo Chako tobisi haza kamyoneti Uvinya vajengwa no higi yohose Shikama kumurimo kanga kukotane Uga sigari nyuma Mbaki muhana kazi mburise Erega shengi uvina miraribga Nange kuyindi chani kagora Nyavuna urabe maso Nyavuna urabe mese Musangiri njendo uguizu murindi Kanguka urebu urache ya norewe Siruka nishema nubu kaka Tuanishaka paranubu tuwa ndatoe
kongori wacu dukunda, kongori wacu dukunda.